Kongeye kubasuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye ku yaga bigari cyane cyane ku Rwanda. Iki ni cya kiganiro cyanyu cya buri wa gatandatu, ikiganiro uko mbyumva ubyumvute. Uko mbyumva ubyumvute rero ni ikiganiro tubagezaho uko tubona inkuru zigezweho, uko tuzisesengura, uko tubona imvugo z'abanyapolitike, uko tuzisesengura, natwe tugatanga uko tubyumva, namwe mukaduha uko mubyumva. Iki kiganiro rero ni ikiganiro mutegurirwa kandi mukagezwaho na Tarsis Semana afatanyije na Didas Gasana Nakazigabandre Gasana Didas Nakazigabandre, ndabasuhuje hanyuma namwe mwese abo babadukurikira muri iki kiganiro uko mbyumva byumvute, turabasuhuje tubahaye ikaze, mbashimiye kandi yuko mwakomeje kutwihanganira yuko mudahwema no kudutera kamo muvuga muti twari tubakumbuye. Reka nyuma yako karirimbo noneho basomere bya butumwa bwanyu, ubutumwa mutugezaho mukageza ku Banyarwanda bose, noneho utangire ikiganiro cyacu tuze kubabwira ingingo nkuru yo kuganira mu kanya nyuma yako karirimbo.
Nyuma y'akaririmbo rero turagira ngo dusuhuze inshuti zacu, abakunzi bacu, abavandimwe, abaduha ibitekerezo twageza ku bandi banyarwanda kandi nabo badukebura wenda muri bimwe na bimwe. Ndahera rero ku kiganiro twakoze ubushize, ikiganiro twise politike yo guhakirizwa n'ubucabiranya. Uko mbyumva ubyumva ute? Niko twakise muri icyo kiganiro rero twagarutse ku ibaruwa abantu 28 bandikiye Perezida wa Repubulika nyuma yuko babonye yuko Mademoiselle Diane Rwigara nawe yari yanditse ibaruwa ayandikira Perezida Paul Kagame amusaba kwita ku kibazo cy'ihohoterwa ryiyicwa ry'abacitse ku icumu b'Abatutsi. Icyo kiganiro rero cyakuriye impaka kuri benshi. Icyo kiganiro twakoze uko twayisesenguye cyakuriye impaka kuri benshi, ndetse bamwe mu banditse iyo baruwa muri 28 havamo umwe Bamara Prosperi atwandikira ayandika ibaruwa, yandika inyandiko inyuza muri rugari, natwe aduha n'indi nyandiko twatangaje mu kinyamakuru cyacu Umunyamakuru. Turaza kwigarukaho mu kanya tumaze gusoma rero ubutumwa bwabatugejejeho uko bumvisha icyo kiganiro n'impanuro baduha n'ukuntu bari badukumbuye. Reka rempera ku muntu witwa Marie Jeanne Mukankuranga aragira ati: kwandikira Perezida w'u Rwanda ni uguta igihe kuko ntakozwa inyandiko abanyarwanda bamugezaho, cyakora yandikiwe na ba shebuja akorera yenda bo yabasubiza. Ubu rero ni Jeanne Mukankuranga watugejejeho ugeze no ku banyarwanda uko we yumva iyo nyandiko bandikiye Perezida Paul Kagame. Noneho hakaba undi witwa Mwemayire Felicite rero we aragira ati: murakaza neza, twari twarababaye kubura ibiganiro byanyu byari byaduhungabanyije, turumva ntituvuga ariko muradufasha cyane tukamenya isi turimo uko ikora naho igeze. Ubwo rero ni Mwemayire Felicite rero ubwo turamushimiye, urumva yuko hari nabo nyine batubwira bati nubwo tuba tudafite uruvugiro ariko muradufasha tukumva tugakurikira tukamenya n'uwisi uko ibiriho uko igenda naho igeze. Noneho hari undi rero witwa Twagirumukiza Gregoire we aragira ati: murakoze ko mugarutse mu rubuga rwo gukebura abanyarwanda. Erega ngira ngo ntibazi Paul inyandiko ntazikozwa, ariko mu mwihorere Imana iziko dukeneye gutabarwa. Semana icyo nakumenyesha, ntugire ngo abantu bari mu mitwe ya politike siko ari abarevolutionnaire. Indi ni izina rero uwo twise Twagirumukiza Gregory itangaza izina rye nyakuri kubera ibibazo by'umutekano we, kandi nawe yabidusabye twubahiriza kandi ubusabe bw'abantu. Hanyuma noneho akaza undi witwa John Mugabo aho aragira ati, arasa nk'aho akibuye Andre Kazigaba cyangwa se agiye amwungura inama, akavuga ati: Andrea ahora akabije kuko ubugabo si ubunini cyangwa uburebure, ubugufi, abantu bagufi nabo bakwiye icyubahiro, please wikosore. Ubwo ngubwo ndakeka yuko aho ngaho Kazigaba ndakeka ariko ari aho wenda yarakoresheje imvugo ikarishye, hanyuma noneho Andrea akavuga ati: ntugasuzuge nabo ngabo, ati
ati buriya ujye ukoresha imvugo yitondewe. Nabo ngabo rero bashobora kutwandikira, ndagira ngo nongere nisegore yuko kuri izi nyandiko zidukebura kandi zidushishikariza nuko twari tumaze igihe tutari ku murongo kandi twarabibasobanuye yuko bari baraduhakinze, hanyuma none twaragize ibibazo bya tekiniki. Ubu rero turacyagerageza kurwana uko dushoboye kugira ngo dukumire abo bantu batubuza gutangaza ibyo dutekereza, babuza gutangaza ibyo mutekereza. Nuko mbyumva ubyumva ute, tuzakomeza tubafashe, namwe mudufashe uko mubyumva. Reka noneho rero mpe ijambo Gasana Didas. Gasana Didas, ngaho noneho suhuza abo bantu batwandikira, hanyuma noneho niba hari n'akajambo ufite kukubabwira ukababwira, hanyuma na Andre Kazigaba nawe dufatanyije muri iki kiganiro uko mbyumva ubyumva ute, aze kubasuhuza, aze gusubiza n'uwo John Mugabo. Gasana Didas. Yarasabye cyane bwana Semana, ndagushuhuje, nshuhuje na mugenzi wanjye Kazigaba Andre, kandi ngushimiye kubonye gutegura kino kiganiro uko mbyumva, hanyuma nshuhuje n'abadukurikirana bose, n'abadukurikira ibiganiro byacu, abadushima n'abatwungura inama n'abatunenga, byose ni byiza. Bakomeze kutwandikira na umutumwa wifashe gusa nazo ufashe gutekereza ibitekerezo byabo, nabyo ni byiza, bagiye bitugezaho, bazakomeze kubitugezaho, badukemure cyangwa se aho twumva ko nabo bibeshya nako tubakosore. Ubwo nubona kuri kuzana ikiganiro bwana Semantaris, murakoze cyane. Urakoze Gasana Didas. Noneho uyu mwanya ni wa Andre Kazigaba, suhuza abadukurikiye, hanyuma noneho abakunzi ba uko mbyumva ubyumva ute, niba hari n'ikintu wenda wakongerera kuri uwo wagukebuye witwa John Mugabo, nawe akeneye wenda ubutumwa kumugezaho, kuko yavuze ati ujye witondera, hari abo wavuze ko ari insina ngufiya, ati nabo bashobora kuba bafite ibitekerezo. Andre Kazigaba. Urakoze Tarisise Semana, nasuhuza wowe kandi ndagushimira kuba wongeye gutegura ikiganiro, ngashimira mugenzi wanjye Gasana Didas, ndasuhuza n'abanyarwanda bose batwumva n'abazakurikira iki kiganiro. Ndashimira rero umuvandimwe wa uko mbyumva byumva ute witwa Mugabo. Nibyo koko yakebuye, ni byiza kuba Mugabo kuri Mugabo John. Yego yego. Navuze ko uriya Mugabo Evode ko afite ikibazo cy'ubumuga bwo kudahaguruka, ntago rwose iryo jambo sindi subirana, kuko ubwishongozi bw'umuhutu nkuri yureshya kuriya bwahozeho, ubundi kera bariya babitaga bakadihira mbeteze, ahubwo mbikabirize. Ni bwami babagayo batunzwe no guhakirizwa, kandi abantu nka bariya FPR irabakeneye. No kuba iyo umuntu atinyuka akabwira umuntu honorable uri kuri nivu imwe nawe, akavuga ngo kuza kujya impaka nawe ngo ni ukwiyahura, ubwo se ashatse kuvuga iki? Ni insinga z'amashanyarazi za hot tension, ni Nyabarongo. Evode afite ubwishongozi ubwo kutamuvuga kuriya, nibwo naba ndengereye, ariko kuvuga umuhutu nka Evode kuriya nta kurengera birimo, nta no kwicuza afite. Ntago navuze abagufi bose, kuko hari abagufi b'abagabo, ariko umuhutu nka Evode ureshya kuriya, utinyuka kwishongora kuriya ku itegeko, itegeko yita itegeko nshinga, ngo yakoza kumva ari kamara ngo azahora arisobanura, ubuse ejo apfuye ninde uzaza kurimusobanura? Mugabo rwose yihangane, ni umuvandimwe, ariko nanjye anyumvi, niba Evode atinyuka agahagarara ku itangazamakuru akavuga ngo honorable kuza kuvugana nawe avugira parti politike ye, ngo akaza kujya impaka nawe kubera ibyo atumva ku itegeko, ngo nuko nta gasuzuguro gakabije. Kandi abantu bivuze nk'abariya, abantu badafite ikindi bashobora uretse ubugambo nka buriya, bikunda kugirwa n'abantu bareshya nka Evode, sana sana abahutu bareshya nka Evode. Nibwami babagayo i Nyanza, babagayo ku karubanda, barahabaga. Uriya rero ni umuhutu ugomba kujya hariya agacinya inkora akavugira abandi akitakuma, kubera ko ari mugufiya agashaka kuzamura ijwi ngo abantu bose bamwumve. Ni agahinda, birababaje. Niba FPR irimo gushaka gukoresha abahutu nk'abari ikumva ko aribo bazayifasha gukora ibyo yumva igomba gukora, no gukanga abantu no gusuzugura, arasuzugura abantu saruwe. Ejo bundi ntago ari wari urimo avuga ngo abantu ngo n'amabandi yitwaje intwaro, none umuntu arababwira ati aha itegeko ntirisobanutse, njyewe narariteguye, ndi mu bariteguye, urashaka kuvuga ibyawe, kuza kujya impaka nanjye ni ukwiyahura, cyo ni ubwishongozi. Ariko ntago aribyo rwose Mugabo, nyumve nanjye kandi ndamwumva,
ntago navuze abagufi bose kuko je ku generaliza ni ikosa ariko umuntu nka Evode rwose we oya nuko ateye niko ameze nikadihira mbetizi rwose pe nuwo nguwo nta kundi twamutunga nawe abifata cyo niba kandi bimubangamiye ihangane ntago ari cyo nari ngambi. Urakoze Andre Kazigaba, nubwo kigaruka kuri iyo mvugo ya uti nikadihira mbetizi mwongereho n'akandi kabyiniro buriya tuzamushakisha kuko umunyamakuru ni ikinyamakuru cyigenga cy'abantu bafite ibitekerezo byigenga kandi kidaheza nawe tuzamushakisha tube twanabahuza wenda mu coce ibyo bitekerezo umwereke ko afite ibitekerezo bigufiya umwereke ko ahakirizwa wenda nawe atwerekere cy'abanyarwanda ko we adahakirizwa akwerekere wenda umurongo urimo yuko bwa wibeshya bisobanuke aho ngaho rero ndavuga nti bose abafite ibitekerezo abo twaba twavuzeho abo twaba twasesenguye inyandiko zabo abo twaba twakomerekeje wenda bakumva yuko hari ibintu tutagomba kuvuga bafite umwanya iwacu mu kinyamakuru umunyamakuru hanyuma noneho niyo byavugiwe no muri iki kiganiro uko mbyumva byumvute bafitemo umwanya usesuye ntibakanyure ku ruhande ngo bajye kubivuga mu matamatama cyangwa babinyuza ahantu tubahaye umwanya izo le droit de réponse no kuvuga ufite umwanya wo gusubiza uwakuvuzeho cyangwa se wakwanditseho ni kwitangazamakuru rikora ryigenga ni muri urwo rwego rero nshaka kugaruka ku nyandiko y'umuntu bita Prosper Bamara inyandiko yanyujije mu kinyamakuru Rugari inyandiko yise ngo se umunyamakuru nka Semana Taxisi ashobora kuyobya abamwumva icyo gihe biba biganisha iyo nyandiko rero muri iyo nyandiko agenda avuga ati ibyo mwavuze mwararengereye niko nakora incamake akavuga yuko njyewe mfite uburyo bwanjye bwo kuyobya abadukurikira hanyuma noneho agaterura akavuga ati kutwita yuko kuba warashyize ni ukuvuga titre ni ukuvuga umutwe w'inyandiko yawe w'ikiganiro cyawe ukawugira uti politike yo guhakirizwa no gucabiranya ati ukikorera ku gahanga abantu 28 twandikiye Perezida wa Repubulika ukaduha umutwe ibyo twakoze n'ibyo twemera ukabiha umutwe ugira gutati no kurengera ati no kuyobya abagukurikira abakurikira ikiganiro cyanyu uko mbyumva ubyumvute ntanagarukiraho ngaho wagakomeza akavuga ati Gasana Didas yari yabanje kunyura hirya ati rwose yirinda kugwa muri uwo mutego atariko Tarsi Semana amugusha mu mutego we mu bitekerezo bye byo kuyobya abantu ati abigwamo atari ko ntago ariko twari dusanzwe tumuzi ntago ari bari basanzwe bazi Gasana Didas ngoko ari umuntu usesengura wigengesera kandi witonda kandi uvuga ibintu atanyura ku ruhande ati ntago twiyumvisha uburyo Gasana Didas yaguye muri uwo mutego muri ubwo buyobe bwa Tarsi Semana uyobya abantu hanyuma none akavuga ati na Andre Kazigaba nawe ntibyamukundiye yaguye muri ubwo buyobe bwa Tarsi Semana njyewe rero nagize icyo mbitekerezaho reka mbanze mvuge ku byerekeranye n'umwuga ubunyamwuga professionnalisme niba twanditse inkuru cyangwa se tukayikora ibiganiro ku muntu winu cyangwa se ku ngingo ini abantu bavuzeho cyangwa banditseho ntago ari byiza Bamara Prosperi ndetse n'abandi bose badukurikiye yuko unyura ruhinga ukajya gusohora inyandiko nkingi cyangwa se ukawajya gukora ikiganiro ahandi ukabikorera aho ibintu bitavugiwe banza usabe ijambo mu kinyamakuru mu kiganiro wavuzwemo hanyuma noneho niba kwima ijambo niba kwima urubuga nibwo mu byerekeranye n'umwuga nibwo ushobora kwitabaza ibindi binyamakuru n'abandi banyamakuru bagenzi bacu babikora ubundi ngira ngo abenshi bamaje kumenyera hari abagiye bashaka kunkorera ibyo ngibyo ngo ntambutse inyandiko zabo zivuguruza ibyo kwa kanaka ntago biba ubanza kunyura mu kinyamakuru cyakwanditseho cyangwa mu kiganiro cyakuvuzweho
noneho bagushwishwiburiza bakoye mu mwanya wo kwisanzura uretse ko bitagombye kubaho kuko uburenganzira bwawe droit de réponse akaba ari bwo wanyura hirya. Niba rero Prosper wa Maruta rubizi ukaba warabikoze utabizi, ndagira ngo nkukebure nkubwire yuko wagombaga kubanza kunshaka ukanyandikira ukambwira ati ntago nanyuzwe nuko mwamvuze, ntago nanyuzwe nibyo mwavuze ku nyandiko yacu, ati nimumpe umwanya nisobanure cyangwa se twebwe 28 muduhe umwanya twisobanure. Ntago rero ibyo ngibyo ntago wabikoze, ntago nzi impamvu utabikoze, wenda no kutamenya uburyo itangazamakuru tubikora, ako sinabikurenganya. Nyuma yaho hari inyandiko wanyohereje nayitambukije yose ukwiri, nta nicyo mpinduyeho uretse kuba narayihaye umutwe mvuga ngo ibuka na senerje mu ndorerwamo ya Prosper Bamara n'itsinda rya ryabacitse ku icumu. Iyo nyandiko rero urasobanura impamvu ngo mwagiye mwandika mushimagiza cyangwa mukoresha amagambo adatonika Perezida wa Repubulika. Iyo nare yisohoye rero yose ukwiri mushobora kuyisoma mugasobanukirwa. Ariko icyo nshaka kugarukaho naho ngaho uvuga muri iki kiganiro twebwe twakoze, ukavuga ngo ese umunyamakuru nka Semana Tarsisi ashobora kuyobya abamwumva, icyo gihe biba biganisha hehe? Hanyuma noneho ukikorera ku gatwe k'abantu ukavuga ati hari n'abandi bantu, ni nkaho wakavuze ati ari Kazigaba, ari Gasana Didas, n'abakozi n'abayoboke ba Tarsis Semana niwe wabayobeje nabo bagwa muri uwo murongo. Ntabwo ariko bimeze rero, kuko aba bantu nkorana nabo ikiganiro ni abantu bigenga, abantu bakuze, nanjye ndigenga ndakuze, nabo mu kanya baraguha icyo babitekerezaho. Njye nagira ngo nibutse abadukurikiye muri iki kiganiro uko mbyumva byumvute yuko nyuma nashatse Prosper Bamara tukora rwose inyandiko correspondance zitandukanye ibyumweru bibiri byose, mubwira nti uzaze tukorane ikiganiro, uranyemera yuko rwose uzabikora. Hanyuma noneho urambwira, ugeze aho urambwira uti hari n'abandi shaka mubo twafatanyije muri 28 kugira ngo tuzaze, we kuzanyiherera na njyenyine, mwe kuzanyiherera na njyenyine, nzane n'abandi dukore ikiganiro. Twaragutegereje rero, nabo twarabategereje, hari n'abo nashatse ku giti cyanjye ariko nta n'umwe muri mwe uraboneka. Turacyabategereje ariko ntibyatubuza gutanga umurongo wacu uko twebwe tubyumva, uko tubibona. Noneho rero umwanya reka mbanze nguhe Gasana Didas. Gasana Didas ngo uri umuyoboke wanjye wikubitiro, akaba ari njye ukuyobya. Biriya bintu wavuze kuri iriya bari uko wasesenguye, wabivuze ku bwende bwawe, narakuyobeje nk'uko Bamara Prosper abivuga, ubitekerezaho iki Gasana Didas? Urakoze cyane bwana Semana, ariko ndumva atari ikibazo wakabaye mbaza vrema, ntabwo byavuga na usibye nawe nsinze ko arundi nta muntu wanjye bike ibyo mvuga ni ibiba bindimo ni ibintu nadefanda, ariko ntabwo najye kudefanda rero, ntabwo najye kudefanda ibyo navuze, kandi umuntu ambwira adahari byiza. Urabona niko umuco wa demokarasi ni ugukora abantu bajya deba bakaganira, iyo babaza ko bari mu kiganiro twari kujya impaka tukaganira nkamusubiza hanyuma, ariko wenda ubwo nanjye ntaviramo aho ngaho nababwira nti ubundi Bamaregane n'umuntu nubaha cyane, nzi ko ari umuntu w'umunyabwenge no kumva yategereza ko rero ko umuntu ayobya abandi nta numva bidakwiye. Ikindi nyirango yafashe nabi, yafashe nabonye harigima avuga ngo navuze kuba ariho ntayisomye ngo noneho ngo nandangije ndavuga ngo birimo nizere cyangwa se ngo bibakoze nizere kandi bariho ntayisomye, abo yanyumvise nabi, ntabwo nigeze avuga ko ibyo banditse ari zero, no navuze ko effet de réaction iyo ukora igikorwa iko gikorwa hari effet ubuteganya, effet ubwayo ntabwo navuze ngo ni zero, ariko resulta effet cyangwa se resulta ni zero, navuze ko ntacyo bizagera, kuko ariko natanze amateka Kagame n'inyandiko, navuze ko atari ubwa mbere bari bandikiye Kagame iya 3 ya 3 ya 3
navuze ngo nzigama kagama fata amasezerano navuze ngo nzigama fata inzandiko inzandiko nziza ngizo nzigama inzandiko zo yiza kigame rimwe na rimwe kanabwira ati ibintu bizabireba muzabaze umuryango wa leta nyakugenda seri kabera muzabaze abyageze ije mu bamani cyangwa se bamusaba iperereza ryageze icyabashubije navuga ngo navuze ko efe ntacyo bizagiraho kubera ko niba bwa bari biri inyuma ntacyo yakora niba karata biri inyuma bakoze nabi bagomba guca mu nzego z'inkiko bwana sema ndumva ntacyo na kuri icyo ngicyo nashaka ko tuzagira deba zo tuyigire ariko kuba adahari ntabwo ndumva ntajya muri byinshi gusa yanyumvise nabi ntabwo navuze ko icyo bakoze ari zero navuze ko efe resulta ari ntayo ariyo zero asante sana urakoze Gasana Didas ubwo ngubwo Prosperi Bamara ubwo ngubwo aratwumva azadukurikire azaze tuganire niba agize ni cyangwa se nabandi bafatanyije abo 28 rwose amarembo arakinguye reka none kazi gabandire nawe nkeka yuko uri mu murongo umwe na Gasana Didas niba nakurikiye neza ibyo Bamara yavuze avuga ko mwese muri ku ishuri ryanjye icyo namushimiye nuko avuga ati bose nubwo bari mu ishuri ryawe ariko ntago ibyo bavuze byagomba kuvuga reka noneho mubyivugire niba uri mu ishuri ryanjye yuko wakurika ibitekerezo byanjye n'umutima wawe nama cyangwa naba ni utegereje nka Gasana Didas ko bazaza tukajya impaka ukabereka ibitekerezo byako byigenga nanjye nkabereka mu mutwe w'inyandiko yanjye aho naho nshingira mvuga nti ni politike yo guhakirizwa ni politike yo guhakirizwa no gucinya inkoro nzabibereka kandi mfite ibimenyetso mpere ku nyandiko aho yego akantu gato sema akantu gato cyane kazi gwa mbabarije mutwaye mwanya ariko ndagira amasobanuro abatwumva nanone ko ibintu bijyanye n'umutwe w'inyandiko ibyo ngibyo ntibazabimbaze kazi gwa ibyo ngibyo nisoma n'utegura ikiganiro so umutwe w'inyandiko ibyo ngibyo uko semana ategura itere inyandiko ntaruhare tubigiramo ntaruhare abaturumva bigiramo tutegura dutanga ibitekerezo byacu uko tubyumva n'abandi bari n'umutwe w'inyandiko n'abandi bari bamenya nabyo ibyo si ibyanjye ariko tutegura dutanga ibitekerezo byacu baza tuzi ibitekerezo byacu n'abaza tubaze umutwe w'inyandiko bwana semana urakoze Gasana Didas umutwe w'inyandiko ni uwanjye njya nashimira ndetse n'abantu ubwo bakunda kumbwira bati hari ahantu rimwe na rimwe iyo wakoze umutwe w'inyandiko ubutacaye utagize gute ibyo bintu rero ibyo byita titraye muntu uza mu byerekeranye n'umwuga nabyo bifite akamaro kugira ngo wumvikanishe igitekerezo ushaka kugeza ku basomyi cyangwa ku bakurikira ikiganiro niyo mpamvu nakoresheje ndacyabifata politike yo guhakirizwa no gucabiranya nzabimwereka mu kiganiro cyangwa nabo 28 uzatinyuka uzaza nzafata umwanya mbereke aho gucabiranya biri aho guhakirizwa biri reka noneho mpe kazi gaba umwanya inyandiko umutwe inyandiko nuwanjye kazi gaba wowe ibikureba urategeza yuko nawe Bamara azaza nabo 28 kugira ngo ubereke ko wigenga mu bitekerezo byawe cyangwa se yuko waba wenda waraguye mu mutego uko nkuyobya urakoze Tarsise ndabanza kugushimira nshimira na mugenzi wanjye ariko kandi ndanashimira na Christophe Bamara kuko yumvise ikiganiro akumva hari icyo akwiye kukivugaho ntekereza ko atari ibitekerezo bye wenda ari ibitekerezo asangiye na bagenzi be 28 ariko niba bumva ikiganiro kimwe n'abandi banyarwanda ni uko mbyumva mbyumva ne ntago ari uko Semana byumva cyangwa undi muntu abyumva njyewe mbyumva ne bivuga rero ngo ntago mvuga ibitekerezo bya Semana nta nubwo Semana azanabimenye ko nta na ordre du jour tuba twahawe kugira ngo umuntu agende ategure ahubwo turahura ukatubwira uti tugiye kuvuga kuri ibi niyo mpamvu nukuba ngo nta gutegura ngo wabanje gutegura abantu hanyuma bazavuge ibintu bamaze gutegura oya icyo tugomba kuvugaho tukimenye ikiganiro gitangiye ugahita ugira reflexion donc ibitekerezo ugahita ukasobanura uko ubyumva ntabwo rero tuvuga uko wowe ubyumva ahubwo buri wese muri twavuga uko abyumva Bamara rero cyangwa se na mugenzi we yumve ko ntabwo jyewe ndi hene bakurura mu kiziri uretse na Semana kuri radio
nundi ni wese ntago ya nahane nabaye nta muntu uhura mu gihe ntago yo ndiyobora ndigenga navutse ndumwe nkura ndumwe nta n'impanga ngira ku buryo nanyura hinyuze oya njyewe ndi iyo autonomi ndagira rwose ngira ngo ni nayo mpamvu hari naho so ntekereza rero ko umugenzi wanjye yabivuze byari kuba byiza iyo hagira umwe cyangwa babiri cyangwa se bose bakabaye babonetse mu kiganiro nongeye no kubararika igihe bazabonekera kuko igihe nacyo kiraduhenze hanze ahangaha igihe hazagira umuntu uboneka muri bo cyangwa se bamwe muri bo cyangwa bose wazabaha umwanya rwose bakaza tukabivugaho ibirebana n'iriya nyandiko nubunye ndabisubiramo ntabwo iriya nyandiko bandikiye Perezida wa Repubulika ariyo nzira bari bakwiye kunyura ni byiza kuko bayinyuze ni yabo ariko ubundi amategeko ateganya ko iyo ukoze rokura administratif ni ukuvuga uregeye ubuyobozi cyangwa se wiyambaje ubuyobozi mu gihe runaka giteganywa n'amategeko en principe ni iminsi 15 iyo umuyobozi atagushubije ugira ikindi kintu ukora iriya baruwa banditse Perezida wa Repubulika ntago nzi niba uyu munsi ari cyo yabashubije ariko iminsi iteganywa n'itegeko ko hari icyo agomba kuba yabashubije atabasubiza bakagira ikindi bakora iyo minsi yararenze nibyo bikwereka ko stand act sans effet ubusanzwe ari Tom ari n'abari abagabo bandi bavuga bazana amacakubiri bacamwe ibice abatutsi barokotse intera hamwe muri 1994 ibintu bakora biteganywa n'ingingo ya 16 y'ibyo voda avuga ngo ni itegeko nshinga nubwo gitana ryemera bikanateganywa kandi n'ingingo y'ijana 63 n'ijana 64 igitabo cy'amategeko hana ari muri kiriya gihugu sinumva ukuntu bananirwa niba abantu bari mu ivangura akaba ari icyaha abakorerwa iryo vangura bananirwa kwiyambaza aya mategeko ahubwo bakiyambaza umuntu ku giti cye cyangwa se bakiyambaza urwego administratif urwego rw'ubuyobozi kandi bakagombye kwiyambaza urukiko utekereza ngo ubundi bumvaga baganishije hehe bashaka kubona ikihe gisubizo simbizi niyo mpamvu navuze nti bashobora kuba baratekereje ko aba uboshya ashobora no kubabuza ariko ndavuga nti baba bata umwanya kuko mu gitondo uravuga imvugo imwe nimugoroba ukavuga indi niba abantu bari mu banenga FPR ni Kagame nimugoroba mu gitondo nimugoroba ukamubwira ngo nagufashe nagukiza umuntu urimo ukumereye nabi sinumva ko ntago bifuza nashimira mu by'ukuri Christophe Bamara ariko nifuza ko abaye we cyangwa Prosper Prosper Bamara yaba we wenyine cyangwa ari kumwe n'undi cyangwa bose rwose nongeye kubararika bazaze tuvugane kuri iyo nyandiko yabo turebe twavuze ku nyandiko ntitwavuze umuntu ariko niba twaravuze ku nyandiko bakaba biyumva aze mu kiganiro tudebati nta kibazo ariko mu by'ukuri inyandiko yabo ntayihuriye n'iya Diane tukajye no mu bintu tubona n'amaso n'utariza arabibona inyandiko yabo nta kivuze mu gihe inyandiko ya Diane ifite logique au niveau national au niveau international ifite logique kubera iki abantu baricwa bagapfa ababica ntibaboneke ejo bundi hari umugore wafatanyije n'abasaza be bica umugabo we ngo bamuta ahantu za Kagugu ariko nyuma y'iminsi ibiri abo bantu bose bari babafashe ariko uyu munsi abantu baricwa muri FDU Rwigara yarishwe n'abandi baricwa abatinyuriya uriya mucungagereza n'abandi abarica ntibagaragara nicyo Diane yavuze bati hakorwa nkete nyakubahwa Perezida wa Repubulika ibyo ntiwabiregera urukiko ibyo ntiwabiregera umujyi wa Kigali ibyo ntiwabiregera undi muntu umuyobozi wo mu rwego rw'ubuyobozi ubiregera Perezida wa Repubulika ubiregera ishyaka riri ku butegetsi ukavuga uti politiki mu nzego z'umutekano niki n'inzego z'umutekano mushakisha aba bantu baboneke tubona abantu batwicira bitandukanye no kuvuga ngo abantu babibye amacakubiri Kazigaba na Semana nande babibye amacakubiri abo bantu nibagezwe imbere y'inkiko ntago baregerwa undi muntu Andre Kaziga yego yego ndabashimiye rero kandi ndashimira nabo bavandimwe kibumve ko byabaye
kubanenga twanenze inyandiko bibaye byiza inzira banyuze bibaye byiza ayikomeza tukazareba ikigeraho ariko binabaye na byiza ntibyatuma badashaka abanyamategeko ngo bajyane bandahiro mu rukiko nabyo turebe urukiko icyo ruzabivuga n'abashimye urakoze Andre Kazigaba murakoze n'umwese mwari muduteza amatwi kandi mukitega amatwi ikino kiganiro cyacu uko myumvu byumvute twari twatangiriye kuba twandike dusoza ubutumwa hanyuma noneho tuvuga n'abatwanditseho n'ababifuje yuko wenda hari ibyo twahindura mu bitekerezo byacu bidahuje n'ibyabo cyangwa se twabaha ibisobanuro impamvu twatekereje gutyo cyangwa se twanditse gutyo ubwo ndavuga nk'umutwe nahaye inyandiko ya ikiganiro cyanjye ntago rero byose twabivuga muri aka kanya kuko turacyategereje Bamara Prosperi turacyategereje abo bantu bamwe cyangwa se bose 28 basinyiye inyandiko niba byarababaje cyangwa se ibisobanuro dutanze bigufi ya bungubu bidashyitse turabategereje mu kiganiro tuzasangiramo ibitekerezo tukungana ibitekerezo nuko demokarasi ikorwa nuko ubwisanzure mu bitekerezo bukorwa kandi nongere nshimire Prosperi Bamara yuko ibyo yanditse nubwo yabinyuje hatariho ariko yabyandikanye ikinyabupfura icyo ngicyo nicyo dushaka mu burere bw'abana b'u Rwanda ibyo dushaka kungurana ibitekerezo twubahana hanyuma noneho dusaba n'umwanya mu burenganzira bwacu bwo kuvuga icyo dutekereza. Bamara rero Prosperi namwe 28 mwafatanyije ubwo ni 27 umwanya ni wanyu mu kinyamakuru umunyamakuru no muri iki kiganiro uko mbyumva ubyumva uti reka noneho twumve rero yego sikunda akantu gato yego Kazigaba Andre gato cyane ko abavandimwe b'abatutsi barokotse interahamwe 94 banditse iriya baruwa ntekereza ko barebye bagasanga abare abakora icyo cyaha ababaye bamwe baca kubira ari abatutsi basanga badashobora kuba barega kiriya cyaha mu nzego z'ubutabera bwa kiriya gihugu kuko ubundi bira n'ibyaha biregwa abahutu nta mututsi uraregwa kiriya cyaha nawe bibaho ngaho ntekereza rero ko mu by'ukuri ni wenda bashobora kuba nabo baragiye muri uwo murongo bakavuga bati bira n'ibyaha bigomba kuregwa abahutu ntago tugomba kujya kurega bari abatutsi bene wacu mu nkiko tubarega amacakubiri mu twita abareskapi nge nagira ngo nongereho bazatubwire niba ari ibyaha biregwa abahutu gusa cyangwa n'ibyaha niba ari ibyaha biregwa ubikoze wese kuko uyu munsi bigaragara ko byakozwe n'abatutsi bikorerwa abatutsi none bashaka kubarega mu nkiko ariko buri yaba ari umuhutu dasozi bazaramutwaye nta nubwo tuba tuzaho bari urakoze Kazigaba reka duhe umwanya noneho abakunzi bacu fata ijambo Eyandro hanyuma noneho Bamara namwe 27 mwafatanyije mufata ijambo muze mutubwire kuki mutarega abo bantu mu nkiko wa mugani Kazigaba yabafite ukuri koko yuko mutinya kurega bene wanyu mu nkiko mutinya gutabaza amahanga ngo mwerekane ko nabo ara abantu bica igihugu iyo biza kuba ari abahutu mwamwe arabyifashe mu muti nyuma yako karirimbo turajya ku kiganiro nyamukuru uko mbyumva by'ubuti Eyandro rero reka noneho duhe ijambo abakunzi bacu Eyandro veuillez avancer et prenez place s'il vous plaît non pas sur ce banc populaire pas sur la chaise installez-vous dans ce fauteuil pour les toilettes, c'est au fond à droite. Et un droit, veuillez patienter. Il est 8 heures et des poussières. Le médecin ne va plus tarder. En attendant, voici des journaux. Hey, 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 un droit. Pour nous. Et un droit, bonne nouvelle. Le docteur est dans son cabinet. Les entrées, il est tout à vous. Et prenez le temps qu'il vous faudra. Comprenez donc que nous on est là pour vous aider, pour vous assister.
Et quand vous aurez tout arrangé, prenez la porte de service. Tracassez pas pour cette foule qui attend dehors. Vous savez, tous les jours c'est ainsi. Et je vous dis, on fait ce qu'on peut. Ayant droit, c'est qui, me direz-vous? Ayant droit, le seul, le vrai, l'unique. On le connaît, on le reconnaît. Il est copain avec le docteur. Il est ami avec l'infirmière, ou tout au moins avec le planton. On le connaît, on le devine, à ses galons, à sa voiture. Ayant droit est toujours bien mis, que ce soit monsieur, madame, vice-fille de. Ayant droit n'a pas de problème. Et sa douleur est souveraine. Ayant droit, la foule te voit dans tes rapports avec le toubib. Le sentiment qu'elle a envers vous n'est pas du tout voisin de sympathie. Tugarutse rero mu kiganiro cyacu abakunzi bo uko mbyumvugute umwanya n'uwanyu kuri uyu wa gatandatu rero tariki 24 twabateguriye noneho ingingo navuga ingingo imwe nkuru tugiye kuganiraho ibyerekeranye amasezerano ntago nzi niba twabyita n'amasezerano agakino kikomereje akazungu narara hagati ya Kaguta na Kagame. Hanyuma noneho byifashe gute, ako gakino kazarangira gute, ko twabonye uko katangiye kazarangira gate, aho kahagaze noneho ubu ngubu. Ese mu karere k'ibiyaga bigari ako gakino barimo gukina kuko bafiteho izihe ngaruka, ese bo bashobora kwinjira nabo muri ako gakino? Nicyo ngicyo tugiye kuganiraho rero. Reka noneho mpere kuri Gasana Didas, mukanya ni wowe utaruherutse kutubwira. Gasana Didas, wakurikiye kuva mu ikubitiro twagiye dusesengura ukuntu na geopolitiki ihagaze mu karere k'ibiyaga bigari. Ndibuka ko twasesenguye ibyerekeranye n'ukuntu Kabila avuyeho, ukuntu noneho Felix agiye kumusimbura, n'uko wenda bishobora kuzagenda. Nyuma haza kuboneka yuko Kagame na Kaguta barimo mu gakino kabo. Hanyuma biza kugaragara yuko Felix wasimbuye Kabila ashobora kuba yariroshye muri ako gakino abizi cyangwa atabishaka. Hanyuma noneho ubu ngubu bigeze aho bigeze, ku buryo uyu Felix ntarashyira na guverinoma muri Congo, ariko noneho yatangiye kwiroha mu bibazo bya Kaguta na Kagame, ngo noneho agiye kuba gufatanya n'abandi kujya ngo kunga Kagame na Kaguta. Reka mbanze nkubaze Gasana Didas, uwo mukino urawubona gute uhereye uko twagiye tuwusesengura? Eh,
semana sugo ugo ikibazo ntago nyambese naze vuba ose naze bibiki kuna nuko ni mukino gikomeza nyine zese ni mibare nyine ni mibare nyine bagikomeza ni ibintu bigikomeza baba bageze mu ba gatanu mu rubuga rw'amahina baba bageze hehe oya biracyari munoze biracyari mu ikaye mata ya mbere nta biracyari mata ya mbere nta donko urumva rega urabona ibihugu urumva kimwe na interpersonal relationships abantu kimwe na mibanire y'abantu kuna abantu bashaka kugira ibibazo bigakemuka cyangwa se bikemuke n'ibihugu nabyo bigira bishaka kugira ibibazo bitewe na nicyo bita international ibitangaje rero kubona kuba byagira ibibazo ugasanga ariko cyangwa no kubaho inzira zimwe mpuzamahanga ibibazo bikemura ikibazo rero cy'iwacu ni uko mu by'ukuri ibyo ikintu twita ibibazo ni uko ahanini usanga ari ibibazo by'abantu personeli bifitiye abayobozi babyo atari interinasiyonari ubwo bafata icyo bita bafata icyaborezi interi personeli bakazitirira interinasiyonari kugira ngo bararenga abaturage babo babereka ibibazo runaka bihari anyway wenda nkwishije ku ijambo nk'ibyo bintu uvuga bya sekendi ujye ku sekendi ibyarimo nawe sinzi ko bizi neza mu by'ukuri sinzi ko ibyarimo bizi neza kuko urabona sekendi ntiwamenya icyo ashaka n'icyo adashaka urumva avuye kumvika uzi ko ari muri sadate avuye kumvikanisha abantu Kagame na Kaguta abantu babanye guhera bibiri n'umunani barwanya intambara hamwe za Mozambique barwana izo muri Uganda bafata ubutegetsi n'ubu barwana yo muri Congo basahura Congo bica n'abayobozi ba Congo none agiye kubumvikanisha urumva ubwabyo na autorité morale Tshisekedi afite mukunga Kagame na Museveni ariko ndakeka ko ibibazo byatangiye actually Kagame yanga ko Tshisekedi ajya ku butegetsi ahubwo Museveni amushyigikiye muzi ukuntu Kagame yarwanyije ko ntuza ko Tshisekedi ajya ku butegetsi hanyuma baza kumvikana Kagame yemera kumushyigikira ko nubwo ukabona ko kondisiyo ukabona donka amaze kumushyigikira noneho bisaba ko noneho Kagame noneho nawe musaba ko yagira ikintu akora yakwemvita yasha kuburyo kuko ibura Tshisekedi nashyira Museveni byo mu gihugu yari Tshisekedi amenye kurahira yabanje mu gihe ko Museveni ni mu gihe cyo kuri radiyo yari yarengana na Museveni buriya Kagame yari azi ko Tshisekedi afite ijambo kwa Museveni yamusabye ko yabahuza rero ibyo rero bikwereka ibintu byinshi birakwereka ko donka muri Afurika Kagame abona nta muntu wabahuza usibye Uhuru Kenyatta ntiyabahuza perezida wa Tanzania Magufuli John Paul Magufuli ntiyabahuza mu Burundi nta ntiyabahuza ni ukuvuga ngo mu karere ka East Africa nta muntu yizere ko yabahuza ahita ajya gushakira ingufu kuko ni ubwo bushize noneho wajya areba ko yirwarijwe n'abanzi noneho arenga akamushaka inshuti nshyashya wazajya muri za Congo za Bongo wabonye abantu baje kuri amasi mukuru kwizeza ntuza ibintu biriya by'imyaka 25 wabonye ko ari abantu benshi muri West Africa so Kagame ajya gushakira ingufu rero ndabona ukuntu zamuhuza na Museveni na ajya rero nyine ajya kwa Tshisekedi nawe ajya kwa bavugana ntuza na perezida wa ntuza wa Angola nani mushyashya ndabona nani mushyashya hanyuma Sassou Nguesso we yabijemo nk'umuyobozi wa ntuza wa ari ikintu bita buriya international conference on the great lakes region mu cyangwa se ugomba kubyita kabisa ariko nicyo igihe urimo nawe bwo 11 ikirimo byatu za Angola za Central Africa za Tanzania na Burundi na Sudani byose ni ibintu bashyizeho nyine 99 niba nibuka neza muri Dar es Salaam icyo kitwa Dar es Salaam Declaration bane Sassou Nguesso niwe uyoboye rero ariko urumva ubwo yari muri iyo capacity
rero ikinjwe rero ko biri ari ruzari ari imikino idafite ishingiro kwari ibintu idafite ishingiro na kisegezira Lorenzo na autorite morali afite kubuzwe na Museveni kuko ni abana bato kuri bo amateka yabo hera kuri ntacyo bazi ku byabo urumva ibyabo ntago babizi urumva rero urumva cyane ibyo yakoze rero yavuze ati reka nko byoza amashaka abwira Museveni abwira kuko Museveni ni ishitiye kuko niko ushize abwira Lorenzo aremera abwira Sungweso Sungweso nawe aremera ati uzi ko wabanje kubona South Africa ko ntabwo byabaye birebire noneho baravuga bati noneho duhure hariya Museveni Museveni ntabwo ati se ndanga ni nanga abantu baravuga ko ari gitera ikibazo reka njyeyo n'ubyo uyu musore avuga ariko Sergei Museveni ni yayindi ibintu biro bintu basinye nibyo Museveni yakomeje yahoraga avuga ashinja leta y'u Rwanda kuvogera sovereignty ya Uganda ibyo ngiki aho ni ikibazo kinini gihari kandi kuvugira sovereignty ya Uganda sovereignty bivuze ngo urashaka kwinfluensa uburyo ubutegetsi bw'igihugu bujyaho bitavuye ku gushaka abaturage mu kinyarwanda niko bivuze simplement Museveni arega gamo gushaka influence ubutegetsi doko ishe bw'ubutegetsi muri Uganda leta rya Museveni kandi nakubwiye ko Museveni yakora gutyo ishaka cyose ariko bigeze iyo ugeze kuba a threat kuba ikibazo kuri pouvoir politique ye aho ngaho ubaranze umuntu gutwara wa mugani wa Kagame ntabwo giye gusubiramo ibintu byabaye basigaye mu Rwanda abantu b'u Rwanda intuza abantu b'u Rwanda bagiye bafatira muri Uganda baje ibikorwa bibizwa nabi ntabwo giye gusubira mu byabaye ifumo ryose kare bakuru ba Uganda barimo n'uwahoze ari umuyobozi wa polisi kayita nyine kayita kayihura cya Kagame ari bishize ibintu bitatu bishize uvuga ngo kayihura bajye kumuha umwanya nakubwira ibyo bintu bito ntibishoboka n'ubu kandi n'ubu uremere ko atari ko byagenze so rero ibiriya ni kwa kundi ibyo byita guhenda abana nihuse mu byo kandi kibazo kibisigaye mbajije ubwo ndaguha detaye mu rwego ruri broad mu rwego rugari uri kwa mishaka kubwira n'ugira ibibazo ntibishoboka ushaka kumbaza urambaza ariko impamvu ari guhenda abana ni iyi icya mbere ndabikubwira mu mpabyishije kuri amasezerano ndanakubwira mu mpamvu ebyiri ndanakubwira mu ndorerwamo ishingiye ku masezerano ukuntu bariya abasore bombi bafata amasezerano duhere kuri cya kabiri inani na gatanu nibwo itora kuri rutwa yafashe ubutegetsi muri Uganda asimbuye Obote II hanyuma baje kugemushirana na ntuza i Nairobi na Museveni yariwe ararwana bagezeyo basinya amasezerano ariko ntibyabujije ntuza ko ntibyabujije Museveni abafana kwera ngo akagenda gufata ubutegetsi ntuza ubutegetsi i Kampala kandi bamaze gusezerana ko intambara bagiye guhagarika icyo gihe ndibuka ko wari umuprofesori Makerere bitaga Oproti Jesro yabwiye urara utuntu aje i Makerere kubasobanura iby'amasezerano profesori Oproti Jesro yaramubwiye ati biriya bintu mwita pistoks muzajya nta kintu muzakore kubera Museveni turamuzi urumva Kagame rero Museveni aramuzi nawe azi ko biriya bintu basinye ntacyo bivuze tansiyo ko zariho n'ubwo ziracyariho icya kabiri turamunyemereza n'ubwo hari ibintu turakumva ndakumva ndavuga nihuta muri kwa Museveni amaze gushyira ku butegetsi buriya yaje kujya i Goma atumwa na ba Mobutu na Habyarimana bamubaza bati ibintu bitangiye aha ngaha inarivasiyo yakoze muri Uganda bishagutera imanuka ku butegetsi bwacu abantu batensigumura bamusaba ko abareda ko rwose tuzateza revolusiyo atazagumura abantu mu bihugu byabo gumura abantu ngo nabo bakore intambara kontre kuvariya Habyarimana ntuza na Mobutu Museveni yari abaraye ati ibyo ntibishoboka hafi imyaka ine u Rwanda bararutera icyenda kane bararufata icyenda gatandatu batera Kongo barayifata twibagiye ibyo Museveni yabemereye icya gatatu Kagame yimikanye na Ntuza na Habyarimana ko amasezerano arusha icyenda gatatu ko bagiye guhagarika intambara hanyuma bagashyira leta y'ubumwe ndibuka abanyapolitike baza muri sene zira basigaye magana atatu baza muri sene gushyira mu bikorwa amasezerano ya Ntuza yarusha cyateye kabiri Habyarimana ndiyo barayihanura Kagame ubutegetsi bwose arabufata ibintu rero by'amasezerano kuri bariya abantu nta kintu mu byo bagirwe nta kintu kirimo niba usa narebye kuri fomu zibira kuri amasezerano yo bagize ariyo amasezerano mu by'ukuri kwanza amasezerano mu kinyarwanda ni iki amasezerano bivuze ngo njye nawe
niba tuvuze tubifashe mu mategeko niba tuvuze ngo ni contrat tugiranye contrat ushaka gukora contrat ya mariage ngo turagiye imbere y'Imana n'imbere ya Kiliziya n'imbere ya nuza y'ubuyobozi ko tugiye kuba umugabo n'umugore kandi izo niba mukoze riba rifite force riba riri binding donc rifite force iri binding cyangwa se nawe tuvuze ngo semana ukoze amasezerano yo gukodesha inzu yawe ukana akazi yawe donc amasezerano mukoze aba ari binding iyo ni urumva cyangwa se mukagira amasezerano ushingiye ku byo bita twese twabasha kuba bizi wenda ari mu kigo ukuntu byita ikintu bita Vienna Convention on the Law of Treaties ni ukuvuga ko ni convention ya Vienna igenga amasezerano mpuzamahanga donc igihugu runaka kigiye amasezerano ari kiri igihugu runaka kivuga kiti tuzakora ibi ngibi tuzabyohereza azanwa muri ubu buryo kandi azahanwa nyine amategeko mpuzamahanga niyo abigenga amategeko mpuzamahanga rero afata amasezerano mu gihe amasezerano aba agengwa na droit international murebera icya kintu cya mirandamu arasane ngo bakoze hariya nta droit international n'ibigenga ni yesu wayikure he iyo bavuga nayisomye njye narasomye ndavuga ibi ibingibi rwose barakubwira ngo repariti zombi zizi ko ngo zizabazwa non compliance ngira ngo niba ari mu ngingo ya kane niba ari mu gatatu ngo uzabishyira mu bikorwa ngo azabazwa nande hari abantu bariko harimo uzabibaza ibihano se birimo ni ibihe ibihano utazabyohereza ibihano birimo hari byo mboneyemo none rero yego biriya ni ubuhenda abana barasema ariko nakubwiye mu mirongo migari wamaze nagusubiza niba ari ubuhenda abana Gasana Didas urakoresha amagambo akakaye kuri njyewe kuko ibyo uvuga koko nta hantu bigaragara ninde uzababaza yuko mwabishyize mu bikorwa nabi cyangwa mutabishyize no mu bikorwa uzabirenga hazahanishwa iki mu gihe kingana iki nandi ibyo ntago nta birimo koko birerekana ko ari ubuhenda abana ariko iyo uvuze ngo ni ubuhenda abana ndongera nka guhindukana njyewe mu byerekeranye na politique ntago nizi bya politique ariko nize philosophie politique imiyoborere y'ibihugu imiyoborere imibanire y'abantu n'abandi kuvuga yuko ari ubuhenda abana muri Uganda hari inzego zigenga z'abashinga amategeko hanyuma noneho mu Rwanda naho zirahari ariko mu Rwanda ho turabizi yuko ari umuntu umwe ugenda akavuga ibyo Paul Kagame yavuze n'inzego ze zishaka ko ari byo bivugwa nta kitekerezo cyabo bashobora kuzana gishasha ariko muri Rwanda ho ntago ariko natekezaga yuko nk'abadepite abasenateri bashobora kuba batumiza nka kagute bati ibi bintu urimo gusinyana na gihugu cy'u Rwanda murabisinya ese ubundi birareba ni ikibazo kireba Uganda cyangwa ni ikibazo cyawe kireba n'umwana wawe n'umunyeshuri wawe kaguta Kagame aho niho nshaka kugira ngo umbwire nubwo buhenda abana ni ukuvuga yuko rero n'abayobozi dufite bacu mu Rwanda ho wabageranya n'abana nyine no muri Uganda nuko nguko biteye ntago bashobora kubaza konti rendu ayo masezerano cyangwa kaguta uko bimeze paroma ya Uganda yasabye leta executive mu nshingano zayo icyo bita segregation de pouvoir igabana ry'ubutegetsi hagati ya executive hagati y'ubutegetsi y'itegeko nshingamategeko n'ubucamanza donc parlement ya Uganda yasabye executive ko yaza gutanga ibisobanuro ku bibazo by'u Rwanda na Uganda icyo gihe Museveni yarabasubije arabwira ati ibibazo by'u Rwanda na Uganda mu byorere turimo turashakira umuti mubirekere mu mbirekere ndimo ndashakira umuti icyo kigaruka rero ko kigaruka ko mu by'ukuri ikibazo ntabwo ari ikibazo ntabwo ari international ikibazo ni ibibazo byumve abagabiri bafitanye kuko ndakubwiza ko muri Uganda abadepite usibye kwibwira ngo tuvuge natwe aha ngaha ngo kuko kugonzesengura ntabwo bazi ikibazo cyateye ibintu byose no gushaka isekuru zose zitandukanye dushakisha no gusenga ngo dusengura ariko Museveni yarabihoreye akavuga ati mu bindekere nzabikemura impamvu niya nuko nyine ndavuga ntabwo Museveni byana ndakeka ko tajya imbere y'abantu akavuga ati uno musore twagize gutya buriya nanakwibutse ko buriya 78 Kagame yabuze ahantu hihisha muri Uganda yagiye kuba muri apartment ya Nuza ya Museveni Dar es Salaam muri za 80 Kagame yashaka kujya muri UNRA ingabo za Uganda Nuza uhita wongeyeho karamwangira Museveni amwingingira nabyo biranga uzi ko yaje kumushyira ku butegetsi uzi ko barwanya hamwe byinshi byose na mirongo ine byose kugira ngo amutera sinu kugira ngo ajye kuganira n'abadepite
ibibazo afite n'umwana asa n'uwirereye n'ukuntu bakwita nk'umwana we ariko wibuke neza ko muri ibyo bibazo byabo bya mbere parlema yabaye involved parlema y'uganda yabaye involved y'u rwanda byo bakora ariko parlema yabaye involved mwabwiza ko musomo nagezeho n'ikintu uza creation uribuka avuga ko kagame bari abasore na kagame bariye nuko ayongeye bankrupt igihe nuza kiriyasho kandi kirinda cyo yoreje nacyo kuza kubunga n'icyo byose ariko hari n'ikintu abanyarwanda mujya mwibagirwa kuri yabo ntibagirwa amasezerano nuza y'ikintu n'ikintu herifu saka agurimenti hagati ya kagame na Museveni nyine ikintu n'icyenda nabyo ibibazo byadogereye urumva icyo gihe nanone nuza parlema y'uganda yabigize mu mabere kabisa kuko at least ibibazo byarabonaga bati abantu barwaniye muri Congo urumva nuko byari uverity abanyarwanda barwaniye muri Congo n'amahanga ariko na kreshote ubwongereza kuko byari byabaye abantu bari basekuranye abantu bari barwanya imbunda zatse umuriro nawe the problem aho ubu ngubu ibibazo biri covert abantu barakora clandestine operations urwanda ruri fleti ya Uganda ngo bareze ikinyarwanda kirabubebe ibirenze barakora ibintu bitinda clandestine barohereza abamaneko gukora ibintu clandestine muri Uganda kwisa abayobozi ba Uganda muri Uganda amagambo asamutse yavuze amutse bamaze kwica uriya nuza mudepite abiriga ubonaye Ibrahim abiriga gusaba ko zera twebwe dufite ibibazo muri kano karere dufite abantu dufite abanzi barimo tugomba kurinda usibye n'igihugu cyacu tukarinda na forest exterior zo kongeza umutekano w'abanyarwanda yageze mu Rwanda yavuga ndetse wundi muzifuza maze imisiri Uganda ibintu bira nubwo ibyo rwaru muzishimo twari ryo ni Rwanda bari Uganda urumva buri wese bire clandestine kimwe nuko kagame n'akagura ndimo tuvuga n'urundi kagame n'abavuga ati Museveni ara supporting abantu banuza barene sobasha kumana ku butegetsi urumva ati Museveni aho nashatse mukamusi umuzi wa diplomasi waranse ati rujugira ibiki n'ibiki urumva biri clandestine ibintu birabire clandestine kugira Museveni ajye muri parlement cyangwa se minisitiri wa defense cyangwa se minisitiri wa affaires etrangeres uriya asaba kutesa ajye muri parlement kubabwira ibintu biri clandestine iyo gihe waburereze umwanzi wawe ibyuzi kandi ibyuzi kwakora uhije none wabunamweretse ibyuzi byatubo noneho yemputayinga donc yagutanga agasiranya bya bintu ushaka kumufatiramo kaza Museveni nabwo meza ngamwe kaza rero yaragiye imbere aravuga yemere cyagiye bari muri nuza mu yari bari umwerero ngira ngo igabiro bari mu mwiherero igabiro yavugaga yuko ibyo bapfuye harimo nuko wi n'ibya sendashonga abwe nyine ibintu byinshi nyine Museveni nako iyo yabwiye abayobozi be barimo n'umuvugizi wa leta gwena ufono ufone yabwiye ati mwebwe ibibazo by'u Rwanda n'u Rwanda u Rwanda mureke rubwe reka mwebwe mwibasubiza mu bihorere mwego dushaka ibibazo byacu mutekereza amakuru kubera ko ntabwo Museveni yashaka kubwira kagame ibyazi kuri kagame ibyo arimo gukora buriya rero sirasi ni ikintu kibi cyane ariko tukujya kurega umuntu ugasakuza ukarera ukikubita ukagurira buriya kuvuga ngo iki kintu silence arabyorera sirasi ni ikintu kibi cyane niyo kagame rero ibyamushoboye akajya gusaba abantu zo bakitekeje na bangora na norezo na basasugweso mumbabarire muzane mu kabisa nuko kuvuga uti nuko kujya gutakamba niba kumubwira rero njyewe impamvu ari uguhenda abana nubwo ntacyo yakuyeyo nkuko n'umusabari yari amwe n'ubundi muri aya masezerano nta kintu kirimo donc ari konteni nta kintu kirimo kubera ko n'ubundi barasubira mu byo Museveni yamuregeza guhera ku ngingo ya mbere destabilisation cyangwa se kurinda sovereignty y'igihugu ibyo Museveni n'ubundi yamuregeza urumva niyo ngingo ya mbere biriya byo kagame abaregeza ngo abanyarwanda ngo baragenda bakavuga muri Uganda reba usome neza iriya ngingo usome wowe niba simizi niba hari amasezerano munaza mwari abanye mu kinyarwanda njye nyafite mu cyongereza ariko usome neza ingingo ya mbere gace ka nuza ka agace ka ka kabiri ngira ngo agace no ingingo ya se do guproteja no kubereza uburenganzira bwa abaturage b'ibihugu byombi batuye byabo y'abanyarwanda bari abanyarwanda bari mu Rwanda ariko in accordance with the law of the country bije donc biri byubereje nkuko amategeko y'igihugu runaka abiteganya urumva urero nta gishasha kirimo n'ubundi
Urakoze Gasana Didasi namwe mudukurikiye mu uko myumva byumvute muzatugezeho uko mubyumva nkeka yuko koko nange ndemeranya na Gasana Didasi nkeka yuko nubuhenda abana hanyuma noneho nkuko narimbaje Gasana Didasi biragaragara yuko harimo nabo twita nyine ngo nabantu b'incabwenge wa mugani w'abarundi nabo biyerekana nk'abana kuki bareka ibintu bikageraho ngaha badashora guhamagaza abo bantu nubwo Gasana Didasi anyumvisha yuko muri Uganda bakoze ibyo bashoboye izo nzego z'abadepute n'iki byose ariko hari ibintu byinshi byangiritse ku mpaka hari amategeko yagiye yishwa nkana bagomba kuvuga bati turashaka ko muhamagaza inama ya gataraganya wenda y'abadepute bo mu karere k'iburasirazuba bwa Afrika tukiga kino kibazo cyo guhombya abaturage cyo kuzo abaturage uburenganzira bwabo hanyuma noneho abangaba umubyeyi na se bagundagurana batukana kuri ba nyina bagira bate basebanya tukagumiza tukareba uburyo twabunga ariko abaturage ntibagwemo ntabwo Gasana Didas News guraza kubigarukaho reka mbanze mpe kazigaba umwanya kazigaba kuri urwo rwego wowe uremeranya na Gasana Didas yuko nta ari ubuhenda abana cyo nicyo cyambere cyakabiri uremeranya nawe yuko koko nabo badepite muri Uganda bakoze ibishoboka kugira ngo ikibazo kibe cyakwigwaho cyangwa nawe ufite ubundi buryo ubibona reka mbanze nkubaze urabibona gute wowe urakoze Tarcisse ngira ngo turabibona kimwe ariko icyo tutabona kimwe nuko avuze ngo bamupfunyikiye amazi iyo ari amazi yari kugenda wenda kanayanywa cyangwa agaha abanyarwanda bakayanywa ahubwo bamupfunyikiye ikibiribiri urebye aya ni ka drafti ka page bakoze ariko mu by'ukuri bihita binanyereka ko nari amasezerano yarusha ubwayo yatangiriye za Ansere na Badorite muri 1991 akarangira ku itariki 3/8/1993 arusha iyo ugiye kureba uburyo yasinywe mpita mbona ko nkabihuza n'aka kantu Kagame na Museveni basinyiye i Rwanda mbona ko ari amasezerano yarusha yateguwe n'abagande na abagande bayateguye kuko niyo mpamvu muravuga ngo hagiye yabasama ubundi mu bintu twita amasezerano hari ibyo bita close contrainte ndo ni ukuvuga ngo ingingo zihatira zitegeka ubundi mu masezerano hari ibyo bita ngo kamere y'amasezerano amasezerano ubwo yari amasezerano administratif donc des affaires administratives des affaires juridiques contraintes et contentieux des affaires militaires des affaires universitaires des affaires financières affaires transport affaires forestières diverses iyo ugiye kureba rero muri izo nature ayo izo contrats zose mu ngingo zisoza ushyiramo uburyo buhatira buri ruhande kubahiriza ayo masezerano cyangwa uburyo bwo kuyasohokamo iyo utashyizemo iyo close contraints bivuga ngo amasezerano nta bwirinzi afite nta garde fou iyo umuntu atayubahirije ntacyaba uburyo bwo kuyasohokamo cyangwa kuyahatira umuntu kuyubahiriza ntabuhari
niho uhuriza na Gasana Didas akavuga ati ninde uzahana utayashyize mu bikorwa azahanishwa iki ayo rero ntabwo ari amasezerano ahubwo ni ka draft bagiye kwi ni ka rencontre ni babita ngo ni visite de courtoisie bashatse kugira ngo bahagarike umuvuduko wa Kagame yari afite muri Congo kuko nje nemeza ko nakagutse na Kagame nta kibazo bafitanye kuko nta wabuze undi my friend nta wabuze undi bari abagabo ahubwo udukino barimo Kagame yari abatanze muri Congo muribuka ko ntasubiye mu byo mugenzi wanjye yavuze Tshisekedi uburyo yatowe ariko uko Kagame yitwaye cyo gihe yayoboraga Africa Union ariko amaze gutorwa yahise yoherezayo ministri w'ingabo ministri bahehe baza finance bajya kwihererana Tshisekedi abasinyira ko asinyira Kagame ko agomba kohereza ingabo zikajya Congo kari kabaye hanyuma amuha na kado no kuvuga impano afata bari ababazeyi bafisi bazeyi ati reba ndetse icyo nkuzaneye kugira ngo ibintu bizagende neza nibyakurikiye Kabila atsortan atoka niwe wabanje kubatanga niwe wabanje kubafata ariko mu kuboheza mu Rwanda ni kwa Felix Gomeza rero muri mu byukuri ari biriya bintu basinye nkuko tubonye amasezerano kamera y'amasezerano nta na hamwe washyira kariya ka draft basinye nta na hamwe ni kamera y'amasezerano mu ruhe rwego na administratif ni juridique contentieux ni militaire ni universitaire ni financier ni transport ni forestier ni kamere ya amasezerano mu masezerano tuzi nayo reka noneho rero tujye kure kaziga yego nibyo navugaga mu byukuri iyo ugiye no kureba ibyo twita ngo ni ikibazo nge nabona ari ikibazo ahubwo Kagame we yaratanze abantu kwinjira muri Congo mu buryo bwemewe byanahawe umugisha bari abagabo bashaka uburyo bamuhagarika iyo ugiye kureba ntago na biriya bintu bakoze ntago bagombaga kwiyambaza Lorenzo ngo saze kubamo indorerezi ariko ngo rero ngo facilitateur ngo do abafashije mu kugira ayo masezerano ngo ni Tshisekedi na Lorenzo impossible ikibazo cyo twita ngo ni ikibazo kiri hagati y'u Rwanda na Uganda abantu buririraho ngo ni ikibazo nge ntabona ari ikibazo ni igikomoza ku mupaka wa Kagitumba na Gatuna ku mipaka y'ihugu byombi ntago bagombaga kujya kwitabaza Congo na Ngora bibi muri SADC batabanje kwitabaza Kenya na Tanzania bari kumwe muri East African kandi ari nabyo bigaburira ibyo bihugu byombi Uganda n'u Rwanda ntibakora ku nyanja nta cyangwa bagira bagaburirwa swate na Tanzania swate na Kenya babana kandi muri East African nuko ikibazo cy'imipaka mbere na mbere cyagombaga gukemurirwa muri SADC bagombye kuba barahamagaye Kenyatta na Magufuli akaba ari bo babafasha mu gukemura ibibazo niba ari ikibazo cy'ingendo bibereke ko atari ikibazo bibereke ko atari ikibazo cy'imipaka bashakaga gukemura ahubwo bashakaga guhagarika umuvuduko wa Kagame muri East Congo bite rero ukuvuga ngo bararebye navuga ati Kagame niba yemerewe kujya muri Congo Tshisekedi agaba yamusinyiye turamuhagarika dute hari ahantu hari ingabo za ONU hari ahantu hari ingabo za SADC ni ukuvuga Afrika y'Epfo na Tanzania no gushaka uburyo tumuhagarika niba aho umuntu ushobora kumuhagarika ni Lorenzo kubera ko Tshisekedi asinyira Kagame kuza muri Kinshasa Lorenzo yarariyo ahubwo kibaza none ngo ngweso we yaje nk'indorerezi kabuki aho ngaho ni ugenda ugasanga ahubwo ubu abantu bakabaye bafite ikibazo uyu munsi ntago nge mbona ku Rwanda na Uganda bafitanye ikibazo ahubwo Kagame nk'uko mugenzi wanjye yabivuze ni abantu babiri bafitanye ikibazo ni Kagame na Museveni kandi bafitanye ikibazo kirebana na East Congo ntago kirebana na Kigali na Kampala oya kirarebana na East Congo ubutunzi buri hariya none kubera ko hariyo ziryangabo rero turamuhagarika dute reka dushakisha uburyo dutegura draft ariko kubera ko tutamuhamagara ngo tumubwire ngo wahenze ubwenge Tshisekedi waramufatiranye ibintu yagusinye ntitubyemera reka tuvuge ko
twebwe dushaka ko yumvikana na Museveni neno za clauses zimubuza kuvogera muri Congo tuzishireho nubwo byitwa ngo yavogeraga Uganda ariko Uganda yarimo ihandling ikibazo cyayo ariko mu byukuri bya bintu bamusinyishije noneho biramubuza kwinjira muri Congo kwabonye kandi yari yarabisinyiwe yarabihawe kandi natabikora baramurasa reka nagurika ikibazo wenda kazigaho kuko ijambo ni wowe ukirifite ibyo natwabyumvise ko ari ikibazo kandi dusanzwe twaranabisesengwe twese nkeka yuko nabo twafatanyije mu gusesengura kumvishe yuko ari ikibazo cy'abantu babiri bifitanye Kaguta na Kagame ntago ari ikibazo cy'u Rwanda n'Ubugande ariko se naguye ikibazo ko abantu bahagwa ari abaturage b'u Rwanda ari abaturage b'u Burundi ari abaturage ba Tanzania ari abaturage ba Kenya mwabonye ibintu Gasana yigeze kubivuga avuga ati hari abagerageje no gutanga ikirego avuga ati nzacukumbura ndeba ahantu bigeze ibicuruzwa byapfuye ubusa byangiritse hanyuma noneho kandi dufite hari abashinga amateka ba Afrika y'Uburasirazuba yubona badafata ibintu mu maboko yabo bavuge bati les individus abo bantu babiri ntago ari bo bagira ibitambo imbaga y'abantu batuye muri aka kaya muri iki karere k'ibiyaga bigari ati kuki badafata ya mbere ngo abo bantu babigire bigi kibazo baba bavuga bati twebwe twatanze n'imyanzuro imeze gutya nimushaka mujya gukomeza mushakishe abo bantu banyu babunga ariko twebwe mu karere k'ibiyaga bigari twebwe East Africa twafashe ibyemezo gutya na gutya ngewe kuri ngewe harimo gukingirana n'ikibaba hariya cyangwa se ni bya bindi yuko nubundi tukibereye mu bwami umwami wa Uganda rewe Kaguta akavuga ntihagire uwushobora kumunyomoza cyangwa kumubwira ati ngwino usobanure ibi bintu ntago tubyumva cyangwa se tanga vamo hajyamo abandi umwami w'u Rwanda Paul Kagame kaba ari uko wenda ndetse wanakomeza hirya ukajya no muri Kenya bikaba ari uko nguko nteka ngero ari icyo kibazo gihari kaziga mbwira ukuntu abantu hari abantu universitaire bize abo bari mu mashinga amateka muri ako karere k'ibiyaga bigari abana amakomisi asanzwe yose akwiriye gukemura ibibazo by'amakimbirane n'ibiki byose nta kintu kugeza ubu bavuga urakoze Tarcisse nekereza ko iyo silence ni lo silence criminel complice mu guceceka gushingiye ku bugome uravuga ngo haratikira ibintu Tarcisse ndakubwira wenda nabandi banyarwanda barumviraho n'abatari abanyarwanda hati kinganda Kagame na Kaguta bamaze kwica ikiremwa muntu ubaze umutwe ku mutwe ntago bari munsi ya miliyoni 6.7 z'abantu bafatanyije kwica bisha abayobozi batabarika bafatanyije kwica Thomas Sankara muri Burkina Faso muri Burkina Faso bari abagabo bafatanyije kwica Melchior Ndadaye bari abagabo bafatanyije kwica Habyarimana na Ntaryamira barafatanyije kwica Kabila kwirukana mu mbutu kuzengereza Burundi kugeza uyu munsi no muri za Mozambique ujye wibuka intambara zaho bazigezemo uruhare rukomeye barimo baramuhisomo neje ubundi yari yagiye muri Mozambique kurebaho Frere Monare na mubasinya amasezerano arangiza intambara kandi arangije banamujyana na abamuhagarakanya na Kikwete wamubwiye ngo nawe nashyikirane n'abamurwanya akamubwira ngo azamukocora yahagaze rero hagati ya Frere Nimo bamaze imyaka 15 barwana barimo basinya amasezerano yo kurangiza intambara yagiyeyo nubwo bitavuzwe ariko yagiyeyo uyu munsi rero mu byukuri Kagame na Kaguta bafite byinshi basangiye ariko igikomeye cyane nuko basangiye shebuja kandi ukibakomeyeho ni nayo mpamvu nta utinyuka gukinda urundi ntago Kagame yabuze Museveni nta nubwo Museveni yabuze Kagame nuko umwe abasirikare b'abagande bitwita ngo ni abagande harimo abanyarwanda mu basirikare bo mu Rwanda ariye no muri za MINADEF na ETA-MAJO harimo abagande ni igisirikare kitoreje hamwe ikibazo gihari gituma umwe atera iminindi ngo aveho bashebuja ni bamwe kandi barabacyara bakeneye bombi
hari umugambi wabo batarabasha kubahiriza cyangwa ngo babashe guhitamo bavuga bati umwe tumuvane mu nzira ndakomeze cyangwa bombi tubakureho tubasimbuze n'icyo kibazo cyari ushatse kuvuga abanyamerika n'abongereza bakunze kuvugwa na Israel na Israel garuka rero ku kibazo cyanjye noneho aba incabwenge abo twita ngo ni abantu bajijutse bagombye kurebera akarere k'ibiyaga bigari bagombye kurebera abo baturage bavutse uburenganzira bwa bicwa umusubizo ibyabo byononekara bakarebera iyo uko guceceka subugambanyi bwo ntago ari ubugambanyi ahubwo ni ubwicanyi ni ukubana ubufatanya cyaha ariko nushaka kuvuga incabwenge ujubanzo nko mu Rwanda bavuga ko incabwenge ari nkane niba president w'igihugu avi Kigali akagenda akajya gusinya ikintu nka kiriya i Rwanda afite ministre businge afite na Kadira Mbetezi uriya gategabondo ngo ne vote ngo nabanyamategeko agatinyuka kabisinya kabizana uriya barebaga iki cyangwa ninde wabiteguye kwanza yagiye ni contrarie yagiye asinya cyangwa yaragiye babiganira ngeze ntago mbyumva abusha kuvuga ngo nabanyabwenge ubundi uvuga ngo baracicitse nabaye mu gihugu iwacu urabizi nta uvuga nabivuze abo wita abanyabwenge bari muri kiriya gihugu ukomeza uzenguruka i Burundi Tanzania Uganda aho ngaho gasana yatwumvishaga yuko bashoboye gukora icyo bashoboye byibuze urebe na muri Kenya akarere k'ibi East Africa yose niho nshaka kuganisha ikibazo kubera bashebuza ubona biriya bihugu bindi kuko birimo incabwenge basa nk'ababahaye rugari babahakato barabo bati ha ngaho mwimenye uribu kuko Kagame yagize East Africa nigiye bavuga ngo barashaka ngo za chemin de fer ngo inzira ya gari ya moshi uburyo urunziza na Kikwete bari basigaye mu kibisi ngira ngo niwe wabyanditse hari mu kibisi harimo Kagame na Kaguta na Kinyata nuriya Bashiri wa nibari Bashiri niwe ninde wo muri South Sudan hariya rero no kuvuga ngo kuba baramuhaye rugari bamaze kumubona Tanzania irasa nk'irindi zamu ryayo irindi zamu ryayo kuko nayo uyu munsi ntago bashebuje aba Kagame na Museveni bayimereye neza uze gukurikirana ibirimo bibera hariya bakoresha uwitwa Tundurisu no umunyamakuru mugenzi we baherutse gufata witwa Eric Kabendera uze gukurikirana ibirimo bibera hariya muri Tanzania uraza kumva badakwiye kwirukanka mu bintu bya Kagame na Kaguta kuko nabo bamaze gusa nk'abasukumamo virusi nkuru nziza rero we agomba kurinda izamu rye kuko arabizi ko ayobora Abarundi ku nyungu z'Abarundi ntagagomba kubyivangamo kuko arabizi ko yaba Museveni namuciye urwaho yamugambanira bakamwica Kagame wamubonye yanamwicira ntago rero ushobora kuza mu bintu by'u Rwanda n'Ubugande hagati ya Museveni na Kagame Kinyata nawe asa nk'uwitaruye aravuga ati biriya bintu nubwo icyambu cyanjye aricyo kibagaburira bombi ariko ntago bapfuriya mupaka ibintu byabo nibagende bajye kubivugira muri sadaka iyo ngiyo kuko mu byukuri kaga arimo aradeployinga sadaka kujya kwirukanka muri Congo no kujya gushaka Lorenzo ngo amufashe gufatirana Kabila bwari uburyo bwo kugira ngo abashe gufata sadaka uyu munsi ibihugu byo muri SADC nibyo bifite ikibazo ntabwo East Africa ntikibaho kubera iki amaze amezi ubagiye kumara amezi umunani ari we uyobora uwo muryango nta nama iraba sinzi niba hari n'uzamusimbura hari bazakora romize byitwa ngo ni we uyobora African ariko aho guhamagara bagenzi be ngo bakemure ikibazo ahubwo arirukanyira muri teke kandi atayibamo ni ikibazo gikomeye cyane ugasanga no impamvu bose bamureba nuko bamaze kubona ko bashebuje bakimukomeyeho kandi bakimufite aribo bafite ijambo nibo bayoboye isi ni ikibazo gikomeye ntimuzavuge ngo uyu munsi ngo Kagame ngo Kaguta ngo barareba na ingwe ngo barashaka kwitwa nta muntu wabuze undi imitungo y'u Rwanda 80% by'abasirikare bari muri kiriya gihugu abona witwa ngo nka high command imitungo yabo yose 80% y'imitungo yabo yose iri Kampala ntabwo rero uyu munsi bafite famiye Kampala bafite abasirikare mu gisirikare cya Uganda ntabwo bananiwe kwica Museveni niba Museveni ariwe kibazo ntibananiwe no guhinda ubuyobozi muri Uganda nta nubwo uyu munsi Ubugande bwananiwe gutera u Rwanda nta nubwo Museveni yabuze uko yica Kagame niba abishaka Abagande bari muri kiriya gisirikare cya Kagame ntibabarika bakoze imyitozo mu ngabo za NRA bahaye abasirikare ba Museveni
babikora umunsi ariko nibishoboka kuko ubakoresha numwe kandi bose aracyafatiye nta ushobora kwerema indundi barabajijisha ko hitonde Tanzania hitonde Burundi Kongo yo Sadek rimira irayisupporting igerageza kugira ngo Kagame atitwaze uburyo yafatiranye securing waje yo barimo baragerageza kumwinjiramo ariko hitonde Burundi na Tanzania ndabashimye urakoze kazi gaba Andre namwe abadukurikiye mu kiganiro uko mbyumva ubuse wowe ese isesengura uko kazi gababyumva niko nawe ubyumva uko Gasana Didas abibona uko abyumva nawe niko ubyumva waheze ibitekerezo byawe hanyuma noneho tugeze ku bandi hanyuma noneho twungurane ibitekerezo nuko nguko dutanga umuganda wacu mu kubaka urwatubyaye mu kubaka ubumwe na demokarasi mu karere k'Uburasirazuba bwa Afurika muri Afurika muri rusange ikibazo cyanjye nkigarure kuri Gasana Didas ariko noneho mu bundi buryo Gasana Didas yumvise yuko kazigaba mu magambo make cyane mpiniye yavuga ati umuryango w'ibihugu by'ubumwe bwa Afurika nibaringa ntagubaho wowe Gasana Didas kurikije iryo sesengura kw'abantu noneho buri muntu yireba undakireba bimaze iki kuba muri uwo muryango utabaho yes uriya muryango wese rwimite wo warapfuye asigaye kuzika First of all, hari mistrust icyo bita hari rwikekwe hagati y'abayobozi bose urumva si ubona ukabona Kagame ararenga arajya kwambuka inyanja asize abantu bari mu muryango umwe wa EAC ntacyo bikubwira umuryango warapfuye wararangiye asigaye kuwushyingura bwana Semana rwose nta ndumva utanze itangazo rya DC ni ukuvuga ryo kwitaba Imana ko umuryango reka noneho dutegereze ko tuzabona irindi tangazo ryo kuwushyingura n'abazajya kuwushyingura tuzareba abari bo ese Gasana Didas nta bandi bantu bashobora wenda kushobora wenda kuvuga yuko nubwo watanze itangazo ryo kuwushyingura ariko yuko wapfuye dutegereje ryo kuzajya kuwushyingura wenda tukazareba abazajya nta bandi bantu wenda bashobora kuzavuga bati harakana k'uwo muryango gasigayeho kazavuka reka tutangire tukabungabunge tugatoze imico myiza kugira ngo kazarebe abo bavindi imwe kazarebe abo basangiye ibibazo ubwo ndashaka gukubita njyana kuri politike y'ibiyaga bigari n'abanyarwanda
abanyapolitike bacu muri rusange ari abari mu buhungiro mu Rwanda b'u Rwanda ari n'abari mu gihugu hagati ndetse n'abari hirya no hino muri ako karere k'ibiyaga bigari nko muri Uganda nko muri Kenya no mu Burundi Gasana Didas wo cyane cyane uzi ibya Uganda hari abantu babagande bashobora kuvuga bati uwo muryango warapfuye atari ko wasize abana b'imfubyi abo bana bashobora kuzajya hamwe bakazura bagafata le patrimoine no kuvuga bagafata uwo mutungo bakavuga ati nubwo uwo muryango wapfuye ariko ibyawo bifite banyirawo reka tushakishe aho bakomoka mu Burundi mu Rwanda n'ahandi birashoboka Gasana Didas nko mu Bugande hari abantu ushobora kubona bashobora gufata araro leve bashobora nibura kuzabungabunga umutungo wabanyakwigendera akarere k'ibyaga bya Afurika y'Iburasirazuba byashoboka cyane bwana Semana byashoboka urumva subwa mbere uriya muryango wagize ibibazo no kugiye cyagiye cyamina nabwo giye cyamina n'uza Tanzania wagize ibibazo umuryango urasenye bari kubaza kongera barubyutsa ariko uko bimeze ubu ngubu urwice ko rwari nkuko ari kubwiye giye cyiza nta nama ibaho mu by'ukuri kugira ngo bizatwara abagabo gusa cyangwa kugira nuko buriya urejo bundi buriya umutara shize Uganda buriya wahoze ari sajerari wa bishaka ry'ibyo cyose iriko tese Uganda ryuta NRM ayitaga mama mbabazi bari wirukanye na Museveni ko mu matora shize umusanzu yamaza ahubwo ari amambabazi yamaza kwitiye yanuze ya NRM hanyuma Museveni aza kusubiraho hanyuma mbabazi ye kumaza tese kutwatumuganye ko kusubiraho Museveni amubwira ati ndakubwiza ukuri yuko proje yanjye yahise avuga ngo mbese kabisa mugihe turabona turabona federation federation ya Afurika yene ndabona kabisa akazi gakomeza gihari vurema akabare niyongeye kuri manda ndwane kuri kino kintu ariko Museveni muri we yahereye kiravuga ishaka ko East African Federation ibaho kandi akayibura urumva ni ikintu Museveni ashyize imbaraga cyane ariko rero ntibikunda kubera ntibyabukundiye kubera cyo kwita protectionism ya Tanzania ntago yutira ibintu kandi Museveni Kagame izi byabo kureka abantu ruvunge ngo abantu free movement abantu donc abantu bagende baturuho bashatse babo ko bashatse mu bihugu bitandukanye mu bihugu byabo bazi icyo abanyarwanda bakorera muri Tanzania cyangwa se bazi icyo abagana bakorera muri Tanzania bwacu butaka igihugu bakibuye igenda makeya rero urenda ko bigenda makeya se Museveni biramugora cyane kugira ngo rero ubungubu rwiteka ruhari Tanzania ngo mbona ko za protectionism ye izayireka vuba burundi nuko Kagame aracyari kanseri mu karere nyemwita kansa mu karere nyemwita kansa ku Rwanda keretse kansa yangamo ivuyeho hanyuma na ubundi nkuru nziza ibibazo yagize byose yagiye biterwa nuzo na Kagame nanone nakagutse yari nakagutse si cyane gaburiya mukagutse ariwe niyo gariye yagize uruhare rukomeye mu guriro muze nyuma yari yakudata buriya Museveni afite na Kagame cyane buriya ntago bafite ibibazo bikomeye cyane so urumva rero Tanzania ko nari kuvuga ati twa dufite presentation z'ubuyacu tuzagenda buhoro ntabwo mvuze ko ushaka kwishyingura ariko ikazuka tubona ko tuyazutse ariko ukomeza ubu ngubu niyo migambi zahita etape eshanu za federasiyo East Africaine uko zimeze ubu ngubu ntibishoboka na gato ariko ntabwo mbibona mu minsi mike bwana Semana nakoze cyane reka utarancika reka nkubaze mu minsi mike rwose isigaye ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza biteganyijwe ko bagomba gukorera inama i Kigali mu Rwanda urabona ibyo bintu hari icyo bishobora kuzagobotora cyangwa nabo nagakino bazabyaje kwikinira nabo banyeshuri babo ibintu bya ibyanoza bya common wrc kwanza ni gisaba buriya kuba urwanda bigiye gusa common wrc ni gisaba gikomeye cyane kuko ntabwo bikwiye ubundi vare za common wrc ni ikibazo gikomeye ni ibintu urwanda arutubereze na gato ariko nyine urabizi politike ni ya mibare nyine abantu bagenda bazikorera lobbying bakinjinga bakagira bate kandi uziko ubwongereza nyine bushaka u Rwanda muri kariya karere bakomeyeho kimwe na Amerika so bazaza nyine bakora ibyabo bazaza nyine ya mihango nyine zazibe
inyungu ubwo gereza ufite mu Rwanda n'izagabanuka zizahoraho kimwe na Amerika kimwe na Macron nuko na inyungu buriya zikomeye cyane mu Rwanda na muri Congo nima buriya nuzarebe neza buriya iri access ya Kikedi na Nuza na Lorenzo na Ngweso buriya Macron ifitemo akaboko katoroshye cyane. So rero urumva rya bindi ni nabyo bizaza bavuge bifotoze birangire ariko ntacyo byagiraho mu kugarura umubano wa YF cyangwa se ngo bigire mu kugarura umubano wa Nuza wa Kagame na Museveni kubera ko byarabaye erega ni ibintu bigenda bigashyiraho amazi akaba birinze amazi yageze kuri degere ijana ibintu bigashyiraho abantu bagahana inka bakagira bagasura ejo ugasanga barimo barasana so bamaze no kubirambirwa nyine bari barekeye bakemura ibibazo byabo sorongaje inyungu zabo inyungu z'amahanga batazibangamira muri make ni ngombwa gusubiza Bwana Semana. Urakoze Gasana Didas mu gusoza ikiganiro cyacu reka nkomoze ku kibazo cya nyuma cya politike yo mu biyaga bigari ni ukuvuga la géopolitique régionale yo muri Afurika y'Uburasirazuba icyo kibazo ndakibaza Andre Kazigaba hanyuma noneho Gasana Didas azi kugisorezaho. Andre Kazigaba ndagusabye rwose ugisubize wenda nko mu minota ibiri itatu hanyuma noneho Gasana Didas niba hari ikintu gishyashya aze kuwongeraho cyangwa se aze gutanga uko abibona. Ni ikibazo cyerekeranye n'amakiriziya ni ukuvuga insengero ziri muri karere k'ibiyaga bigari zibona ibibazo bihari kenshi na kenshi zikicecekera n'abagerageje kugira icyo bakoraho bikaba kanya gato bageraho bagaceceka tuvuge nko muri Congo barwanyije rwose itekinika ry'amatora bagaragaje aho bari bahagaze kiriza gatulika cyane cyane nyuma yaho nabwo bagiye bagumiza kudundaguza n'ubu baracyadundaguza aho baracyavuga bati igihugu cyabaye gatobero hanyuma noneho mu minsi ishize barerekanye impamvu badashyiraho guverinoma yuko nyine barangije kugurisha Congo urumva ni abantu kiriza gatulika ikidundaguza ariko noneho mu Burundi barimo kwitegura amatora mu mwaka utaha hazaba amatora ya Perezida wa Repubulika ejo bundi hari inama y'abepiskopi inama hagaragayemo umuntu uvuga ko ari umurayiki wari urimo kuvuga ati kiriziya nyamuneka izamenye yitware neza ntizerekana aho ihagaze ku bibazo bikomereye igihugu ati kuko byabamo kuyobya abayoboke ati kandi turashaka yuko amatora yaba mu bwisanzure. Musenyeri umukuru wari uhagarariye abandi yafashe ijambo aramubwira ati twebwe ntago dushobora guceceka ibibazo bikomereye igihugu ati ni nko kubona igisebe ntuwerekane ko gihari ntiwerekane uburyo cyavurwa ati twebwe tuzagerageza gukora uko bishoboye ati ariko ntago tuzaceceka. Hanyuma mu Rwanda ho murabizi yuko nagahomera munwa Kagame yica abantu amadini yose nta ni na rimwe mvanyemo agakoma mashyi abandi bagafatira ku munwa nk'ubwanga ati icyo ni ikibazo gikomeye cyane muri Uganda ntago nzi ukuntu bihagaze Gasana Didas ashobora kuza kubitubwira muri Kenya byagiye bigaragara byo yuko Kiliziya nayo yagiye yiyerekana uko yari imeze mu matora yagiye harangwa muri Tanzania mu minsi ishize byo byagiye bigaragara yuko Kiliziya na leta ahubwo bishobora nkaho bifatanye akaboko mu kandi rutoki kurundi kuko Pombe Magufuri yajya no mu Kiliziya rwose akajya guhereza akazana inkangara bakaza bagatura nibyerekanye ko bo bafatanye urutoki kurundi kandi ho biranagaragara nta kibazo gikomeye bafite nko iwacu. None wowe Kazigaba urabona abo bantu twavuga ko ari societe civile kandi ifite imbaraga kandi bafite n'uburyo bwo kumvikanisha ibibazo by'u Rwanda muri géopolitique internationale no kuvuga hanze y'ibiyaga bigari bo bafite uruhe ruhare mu kugobotora mu no kuvuga mu kubungabunga wa mupfu wacu wo mu karere k'ibiyaga bigari bafite uruhe ruhare mu kumuha umuti akwiriye afite uruhe ruhare wo kumuhishira mu mabi akora Kazigaba muri rusange ariko urakoze igihe cyose uvuze ngo zakize cyangwa se amadini ari n'igihe nibaza niba Imana ibaho ndavuga wenda Imana yo y'Abanyarwanda n'abandi bantu bo mu karere k'ibiyaga bigari nko kubivuze
ngira ngo mu minsi yashize Laurent Désiré Kabila taravaho wabonye ikintu yagiye kwicira abantu muri Eglise mu Kiliziya yagiye kurasira abakristo mu Kiliziya ubu yavuye ku butegetsi ariko Kiliziya yaracecetse kandi abantu yishe barapfuye ukavuga ngo kubera iki se uyu muntu yishe ese icyo cyaha habayeho ubuzime bw'icyaha cyangwa nabyabaye bitikiri ugashyiraho akabazo ukaza rero yugeze iwacu mu Rwanda ho ubundi amadini mvuga ko yarahari ni Kiliziya Gatolika n'abayisilamu n'abadivantiste abo abadivantiste nshyiramo abarokore septième jour consort iyo ugiye kureba bari abagitwaza n'abamasasu bari ntagara amadini kamera ariko turebye abo bihaye imana biwacu ntago je naho batani n'abanyepolitiki rega ntagara abanyamadini kuko nta dini na rimwe ishobora kwigisha ko kwica ari byiza cyangwa umuntu ngo yigambe kwica bakoma amashyi keretse nka Lusufero yigambye kwica izindi satani nizo zakoma amashyi ariko biratangaje kubona umuntu uri mu mubiri yigamba ko yishe babandi bavuga ko bashinzwe imibereho ya roho bakamukomera amashyi batahubwo kuki wishe umwe sahubwo ariko mu byukuri amaze kwica benshi ndetse nababicamo biratangaje biteye n'agahinda kubona Kiliziya Gatolika iziko abasenyeri babo bari hariya mumva imwe bitagakwiye ikabwaye bakumva ko nta kibazo ukabona basa nkaho nta cyabaye bararenza ndetse na Perezida wa Repubulika ukabona aratumiwe agiye Vatikani gushengerera kwakira ibishura n'impano nziza cyane biteye agahinda ukaza rero iyo ugeze muri Tanzania ho urya Tanzania tukira aho ngaho n'abashyiramu nabo nuko iyo bica abantu ku mugaragaro uko bishe ba imamu n'ubu bakaba bacecika ntabwo ntago twe kujya tubakingira ikibaba akazigara ndekereza iyo ubuza abasilamu nge birambabaza cyane kuko ni societe ubundi ndetse nibyonzi nahagararaho nuko burya mu basilamu cyane cyane hari mu mujyi wa Kigali Nyamirambo harokokeye abatutsi benshi abasilamu bagiraga urukundo abasilamu bakagira umuco n'uburere ariko byararangiye byapfiriye he uriya muntu bita Fazili arimo na Fazili ntekereza ntago ari byombwirwa kuko ni ibintu nahagazeho yakuriye igikundi cy'abasore b'insoresore b'abayisilamu bitaga yari yarise ngo nifanya fuji one bagendanaga imyambi n'amatopito ari mu misigiti mu biryogo ku isoko n'amajengo bisha abantu Fazili uyu nguyu warokiriswe na inyumba igikorera kwa Kabuga hariya muri ministeri y'abagore niwe waje ashyiraho amategeko akora n'icyegeranyo cy'amategeko cyo kuvuga ngo gushaka abagore barenze umwe ngo ni icyaha kandi dini ya Islam ibitabo igitabo cya Islam Quran cyemerera umuyisilamu gushaka abadamu barenze umwe amwoke agomba ku urukundo aba afite ubushobozi kandi urukundo akarubasangiza ibyo ngibyo we yavuze ko gushaka abagore barenze umwe ari icyaha ubwo yari amaze kuva mu idini ariko akomeza kwitwa ngo ni shehe ngo ni ukuri abayisilamu ni ukuri ishyaka rya kisilamu amambere kagama avuga ngo azirasa abantu ku manywa y'ihangu aha yica abantu Fazili niwe wahagaze arabwira ngo we ntazamugwa inyuma ahubwo azamugwa imbere iyo mvugo yarayibuka Fazili niwe wicishije bamugema ngango Fazili niwe wafungishije bari abasilamu bageze kuri mirongo ingahe bafungiwe ikabuka Fazili yicishijwe umushehe witwa Yusufu Bigabiro yicishije abana b'icyangugo basilamu amaze gufungisha abatagira ingano nukuba ngo mu by'ukuri idani rya idini ya Isilamu yamaze kwangirika yamaze Fazili niwe wazonza abayisilamu noneho reka turebe muri rusange abihaye imana abanyamadini bafite uruhe ruhare mu gukiza ibintu muri kariya karere k'ibiyaga bigari bafite ubushye busembwa mu kushyigikira ikibi mu gutiza umurindi abicanyi cyangwa se abo bantu batwicira navuga batwicira societe mu magambo rimwe gusa navuga ngo amadini ari yari ya mu Rwanda rutwa natakaba yariho n'abayihaye imana abavuga ngo bihaye imana cyangwa bakorera imana birutwa nuko bakabaye batariho ndabivugira iki ndabivugira ko abantu bica abandi barabazi
abantu baricwa bareba n'abavandimwe babo n'abaturanyi babo n'abigishwa babo ntibavuge bakarumagiwa bagaceceka barifuza kuzavuga rya rumva abo ari abakozi b'Imana abo bo kuyihe Imana ko nta mana yicibaho mu byukuri rero birutwa nuko bakabaye badahari tubitandukanye rero na Tanzania Tanzania burya n'abantu bazi ubwenge bamenye ikibazo kare baha ubu Museveni ni uhaye avuga ngo arahandura amavunja ariko n'uburyarya bimwe byo ngo womanyi womanyi Tanzania uribuka yirukana abanyarwanda bageze ku 60 bari hariya ikibungo abandi bageze hari za Gisenyi za mudendejo kwa u Rwanda Kagame yari yatangiye gushyiramo imaneko ziwe zatangiye gutangira ibintu by'imyigaragambyo no kuvuruga Tanzania Tanzania ihera ruhande muri Kagera na Kigoma bayirukana abantu badasubiye no mu nzu uwari wambaye ikabutura yagiye uko wari ufite ikintu wari ufite mu ntoki nicyo wajyanye niwasubiye no mu nzu ubu ngubu bari barabonye agahenge ariko biza yandi ma strategy banyuze noneho mu byama ubu ngubu nubwo Magufuli yiturije ari hariya ntagaruka naniwe kugenda cyangwa abuze uko agenda ariko arabizi ko igihugu cye haba mu ishyaka rye rya CCM haba mu ishyaka rya opposition rya Chadema ibibazo byaravutse icyo ari cyo cyose nawe banamwica kandi birakorwa nande birakorwa na Kagame na bashebuja umunyamakuru ubu ngubu wafashe witwa Eric Kabendera uzabaze barimo baranakemanga nationalité ye ubaze n'abandi bakorana n'ibyo barimo bakora kandi bikaza byose bikagwa kuri Tanzania wareba rero Kagame yaradeprovinze buriya muri attaché militaire Tanzania hariyo umukoloneli witwa Tinka ubu noneho yashyizeyo umutekinisiye yashyizeyo Kabambe nka ambasaderi Charles Kalamba attention umuntu wabashije kumanipira intera hamwe 94 93 94 mu gihugu cyose muri Kigali zikamara abantu agashyiraho abatekinisiye zikamara abantu akabasha gukora iyo operasiyo igakunda ntako kudestabiliza SADC biza kumugora ambasaderi hari Dar es Salaam I'm telling you ni nayo mpamvu mvuga abantu b'impunzi bari muri SADC be careful bitondere circulation zabo bitondere amajoro yabo bitondere aho barye ibyo barya n'ibyo banywa bara reka ndekera ngo urakoze kazi gaba reka uragenda nyine ukagera kure wowe ukajya ndetse bigutwaye cyane mu gisirikare ni ngombwa hari ibyo ufitemo ubumenyi kurusha twebwe uko gifunctiona uko gikora uko baneka no kuba bashyira hirya no hino reka nibarizi Gasana Didas kuri icyo kibazo muri rusange cy'abanyamadini mu karere k'ibiyaga bigari mu kukica mu kugakiza ukibona guteye Gasana Didas twavuga ko ari generalize yuko bose umuntu yabashyira mu gatebo kamwe twavuga yuko se bamwe bashobora kuzakubita icyuhagira abandi wenda bakavuga ati murimo kudusebya murimo kwica imyemerere yacu isoko ryacu murimo kuriha indi sura wenda bamwe bakisubiraho akaba ariho twatega amakiriro ya karere k'ibiyaga by'uburasirazuba bwa Afurika were ubundi amadini amabihugu turimo ni abantu bagira ingufu zikomeye cyane nkuko nakubwiye twizuganiro ushize buriya institutions z'amadini by'abangirikani by'ababiriya institutions ya papa uzwo yavatikana igihugu mu kindi donc ni abantu bafite ingufu cyane no muri politiki y'ibihugu runaka bitandukanye buriya bafite ingufu cyane ariko rero ikibazo cyacu mu karere ni uko ufashe nk'u Rwanda donc amadini kimwe n'izindi sosiyete sivili zo mu Rwanda kimwe n'izindi nzego z'ubutegetsi z'u Rwanda byose Kagame asa n'uwageze gute n'uwabyikubiye so ariko noneho so nka kiliziya gatolika bari umukino barimo twabivuze ntabwo nabisubiramo ariko niyo bagerageza kugira icyo bakora byaba mu Rwanda ntago byarenga ngo kiliziya gatolika ngo rw'u Rwanda ngo vigana na Museveni nta autorite morali yabona kubera ko ntibazi ibyo Museveni ajyamo bapfa muri Uganda yo ndayizi nayo bayi muri ibyo mu Uganda byo amakiliziya zabo donc institutions z'amadini zikwigenga kandi zikora akazi keza hari nk'ibintu bita nka biriya bintu bya bigana bya interparty dialogue cyangwa se interparty coalition cyangwa se irabyita nuza national dialogue nka biriya ni amadini abiri inyuma hari nk'ibintu bita
national conservative council yamadini mu Uganda buriye nezira de bazabaye za president donc de ba president seria bayambere bayi mu Uganda buriye eteguwe kuvutaje gukomeye cyane na association yamadini muri Uganda so Uganda amadini afitemo ijambo ritoroshye cyane ariko ntago mbona ko bagira autorite mara ari kubwira Museveni ngo nyamara ngo umvikana kana cyangwa se ngo donc bo akenshi babare ibibazo interne biri mu gihugu igihugu kiyoborwa kuko ni intama zabo bavuga intama zabo ariko no ku kibazo kirenze defense territoriale sovereignty territoriale y'igihugu ibyo akenshi bakunda kubirekera executive kubone ko ni privilege mu cyongereza cyangwa se amategeko executive privilege donc executive niyo ubona bw'ubutegetsi ashinzwe gukorwa niyo iyo ni umukuru w'igihugu niyo akenshi ibibazo by'ubusugire bw'igihugu akenshi bireba kandi ibibazo by'u Rwanda bigana ibibazo bireba ubusugire bw'igihugu ibindi rero ibibazo by'ubucuruzi cyangwa se espionage cyangwa se ibintu bakora muri Congo muri Congo amadini ashaka kwigaragambya akwigaragambya yanga ibyo byamaze kigali yafashe by'ukongo yemerewe Kagame kuza gukora gushaka ntuza gushaka refata negatifu ziri muri Congo ibyo ngibyo amakiliziya yo muri Congo yo afite ijambo arakomeye cyane ibyo ngibyo yagerageza yabirwanya kandi bahagurutse ariko bagiraho uzi ko no kugira ngo kigali yari kugira cyane kugira ngo Kabila yemere kuva ku mukandida wiyamamaza buriya kiliziya bigize uruhare rukomeye cyane so mu Rwanda sinibona Uganda birashoboka ariko nanone byagarukira kuri mu mbibi z'igihugu Congo birashoboka akarani ngaruka ku kantu gatoya twibutse ko iyo mu mategeko mpuzamahanga iyo igihugu runaka kikwemereye gukora ikintu ku gihugu ku butaka bwayo ntawe wazakirega ko cyakuvuye cyangwa se ko cya donc biva mu kilatini bita volonté non effet injuria donc mu gihe nakwemereye mu gihe wowe se mara n'ibyo gihugu giyewe nkaba ndi mu gihugu uko kigali yemereye game kujya mu nakorayo nawe wazerega kuvugira igihugu cye so nk'amadina abihagurukiye biriya akabirwanyije bari rwiza agati se mutemara urona kitegede areberana rero ejo bundi yabwiye nuza mu nama ya sedeke muri handover Dar es Salaam magufuri ayo ateke nguva donc afata ubuyobozi bwa sedeke yasabye sedeke gufasha Congo kurwanya imitwe yitwaje intwaro ikorera mu karere ka muzoka mu gihugu cya Congo kandi ngo niwe mezi yame kujya kurwanya se sadake neza kurwanya izo ntuza izo fasi negative cyangwa se abantu batwaje intwaro Kagame bitegekeza ngo bite so niyo mpamvu ngo ureba imikino ntuza sekindabara ukabura kuganisha kuko arafata ugasanga mu by'ukuri niba sitaje ifite ubundi hari igitabo cyiza muza gisome cyitwa the rules of power ni amategeko agiye kuba 20 angahe donc itegeko rivuga ngo umuntu niba ufite ubutegetsi uzategereza kuba fluid bivuze ngo ntugafate shape ntugafate forume kuko iyo ufashe forume ngo umuntu akubataka kubera ko forume yawe yibona donc fluid ni nk'amazi uhora unyerera wibibuye ko niba ugira ibuye ugafata forume y'ibuye ibuye bazaribona barira se donc uhora unyerera ube fluid niba rero tugeze ku gihe yafashe byaba ari gusa ko nyine simbona ko ariko yabigenza so ibyo kisegedi rwose no kwitega amaso ariko ngarutse ku kibazo barabaje cy'amadini mu Rwanda wapi Uganda birashoboka Congo byo birashoboka cyane ntagutindiye bwana Semana ibya Burundi ibyo ntago amadini y'u Burundi nyazi sinyakurikira cyane kimwe na nuza na Kenya ibyo bibazo Kenya ibyabyo byo politike yabyo n'amoko niyo nuza niyo n'icyuzgo cyayo igira ku buyobozi bw'igihugu influence yaturuka iyo Congo se yaba kuba afite majorite amadini yayo simbona influence nini yagirwa na Semana ntiyatuze amagambo n'ubwo rwanda gusubiza urakoze Gasana Didas icyo navuga wenda mu Burundi bikunda kugenda bifata isura y'amoko naho ugasanga niba hariho
cyane cyane nka kiriza gatulika iherereye ku batutsi igashyigikira cyane cyane abatutsi byagiye byigaragaza mu bihe byashize ugasanga bashyigikiye intwaro z'ubutegetsi bw'abatutsi ni gake cyane byagiye bigaragara yuko babaye koko abantu bari hagati hagati ni gake kandi cyane ubuyobozi bwa kiriza gatulika yo mu Burundi bwagiye buba wenda nka harimo nk'abahutu benshi bagaragara ni inshuro nke cyane nta nubwo nkeka ko byabayeho ubuyobozi bwose bwa kiriza gatulika mu Burundi bwagiye bugaragarira ku byerekeranye n'abatutsi ku buryo ndetse n'abasesengura basanga yuko ubu umushinga batangije ngo kugera bahire n'abatagatifu abana b'abaseminari bishwe muri 72 kandi bakabarishwe n'abatutsi bari ku butegetsi icyo gihe bagize bavuga yuko harimo icyo kintu cyo kubangama cyo kuvuga kuko abo bana bari abatutsi bo bagashaka kubaha icyo cyubara cyo hejuru ndetse bagashyiramo n'umuntu w'incabwenge ukomeye cyane wari umuhutu wari bagiranye mu mateka witwa Michel Kayoya wanditse ibitabo byinshi yanditse ibitabo bibiri nakundaga cyane n'umuntu uda cyane Entre les deux mondes sur les traces de mon père kuvuga ngo hagati sebyiri nakwitwara gutya yaravuye kwiga iburayi avuga ati abanyaburayi bafite uburyo bwabo kubaho natwe dufite uburyo bwacu bwo kubaho ariko se aho ngeze natereranya abiwacu nakurikira iby'iburayi ugasanga ni ibintu bigize na Entre les deux mondes sur les traces de mon père no kuvuga ngo mu dalosiage no kuvuga mu murage w'abasokuruza banje bafite ibintu tugomba gutsimbarara uwo muhutu rero yari yanditse ibitabo bikomeye kandi yari umuntu w'incabwenge bamwishe muri icyo gihe cya za mirongo niba ntibeshye neza muri za 42 nyine ariko yari yaribagiranye burundu na kiriza gatulika yo muri Burundi itamuvuga ariko ejo bundi kugira ngo bahume abantu amaso nibyo masesengura akorwa ubu ngubu bamushyira hamwe n'abo bana bishwe b'abaseminariste kugira ngo bazashakishe ko yavamo umutagatifu. Bo naho rero ni ukugendera ku magi muri Kenya ho bikunze kiriza gatulika niyo nibandaho cyane niyo nakurikiye cyane bakunze kugendera nawo ku byerekeranye no guhangana n'idini ya Kiisilamu bagakurikira cyane cyane abari ku butegetsi cyane cyane abakikuyu kuko ndabyibuka yuko mu 2010 nagiyeyo nari nagiyeyo hari agence de presse nakoreraga ya hano mu Busuwisi yari yanyoheje kugira ngo barimo gutora la constitution bo gutora itegeko nshinga kandi icyo gihe bari bahanganye hagati y'abakirisitu n'abayisilamu hanyuma noneho kuko abari abanyagikuyu abenshi bari n'abakirisitu n'abandi bagize ariko ubona ari ibice bibiri bihanganye icyo gihe hapfiriye n'abantu ahitwa Uhuru icyo gihe nari ndiyo rwose ndibuka ko nakoranye ndetse n'ikiganiro na Cardinal Nje tumumaje gukora ikiganiro namubajije icyo kibazo arambwira ati biradukomera ati kenshi na kenshi nyine badushyira muri uwo murongo atari ko turagerageza ati hari abayoboke bacu bagwa muri uwo mu murongo wo guhangana na Isilamu cyangwa bagamira ku banyagikuyu ku bwoko bushaka gufata ubutegetsi ati n'abapadiri bacu ndetse bajya babigwamo atari ko ubundi tugerageza kubyitwaramo aho ngaho ikibazo regi na horuzingiye bizakemuka bite mu karere k'ibiyaga bigari aka gakino ka Kaguta na Kagame uyu muzungu wa Narara hanyuma bizagenda bite ko bari mu mushyikirano w'uhenda abana bazagumiza baduhende kugeza ryari cyari kiganiro rero uko mbyumva byumvute uzatweheze nawe kubyumva hanyuma none tubisangiza abandi turabashimiye rero mwese mwari muduteze amatwi naho ubutaha naho kwa gatatu twitaha mu kiganiro uko mbyumva byumvute Gasana Didas ndagushimiye nawe Andre Kazigaba naho ubutaha urakoze cyane Kwiyumanganya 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 kwiyegeranya
kwisuganya ukisuzugura ukisuzuguza oya kwiburabuza ukigabanya karindwi ngo kwirwaho imbaraga sa oya kwizirika ubutitsa kunguye ukuri ukangumugayo ukihangana iteka ugashinyiriza yego kwigengesera ukirinda urumogi ruge n'urugomo ukitwararika kubakuru no kubato gusakaza amahoro n'umucyo mu bandi yego yego Sembro wa unduze ngereza ugasenzegeza batsinze nguta sinduka samaruga seba ugasabwa nisoni ugasaruka sizora ugasaragurika rubanda bakabuseka kwirinde bizunguruka bizunga bizungera ibizungerezi ukirinda ibizinga bizungu bituzigirije ukirinda inzozi zose zizeje ibyo utazabona kwiyumanganya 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 utigera urata ibigango utazi gutumbira udakunda gutongana utitotomba ngo utonome bagutinye n'uruvuze induru ngo bakurangamire ngo uri igitangaza ahubwo ugacisha make urangwa ubwitonzi itekuzira kubunda ukazira umugayo ukagira akamaro Samare ishema ryawe ibyishimo byawe bigahera mu maso n'ubyasase ngo wiye rubanda umubabaro wawe ugatemba ku mutima uceci mbibanga mu cyubahiro ukazarinda usaza utandavuye na rimwe ukitahira butore utagatifu kwiyumanganya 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 la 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 la